Barakoze cyane rero abadufashije muri gahunda yo kuramya Imana. Imana iduhane umugisha. Rero twakiriye umuntu wese wageze kuri platforme, abo twatangiye tutatangiranye. Imana iduhane umugisha. Hanyuma abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umunsi nabonye hitabiriye abantu benshi, tubahaye ikaze. Abari muri mu bihugu by'Uburayi, namwe tubahaye ikaze. Abari muri Aziya, aho nta ndatekereza ko naba ariko bazatwumva, njya mbona barebera kuri YouTube. Abari muri Aziya hepfo, mu Aziya y'Amajyepfo, mu Buhinde, namwe nimutwumva muzamenye ko tubakunda. Nihagira ha uri kuri platforme hano azatubwira. Abari muri Aziya namwe Yesu arabakunda, kandi Yesu agiye kuduteraniriza hamwe vuba, kandi duhuje ibyiringiro byo kuzamusanganira no kumubona. Abari mu bihugu bimwe bya Afrika, namwe tubahaye ikaze, Imana ibahe umugisha. Iyi ni platform rero yitwa Guhumuka no Guhuma. Aha niho duhurira kuri live, tugira YouTube iyo twaganiriye hano tujya twoherezaho ibyigisho, nayo yitwa Guhumuka no Guhuma. Tukagira n'urukuta rwa WhatsApp duhuriramo kugira ngo ibyigisho biboneke mu buryo bworoshye, n'ibindi biganiro bigiye bitureba. Ndumva ari ibyo ngibyo Uwiteka twese aduhane umugisha. Muri uyu mugoroba rero tugiye kuganira amagambo avuga ngo u Rwanda na Babuloni. Babuloni n'u Rwanda Plito. Babuloni n'u Rwanda, noneho ari ku bushatse wanabi ushyize muri cya Kinyarwanda cyo twajyaga dukora uturemajambo, ubwo ushatse wanabihindura, ariko ni Babuloni n'u Rwanda. Niyo magambo tugiye kuganira muri uyu mugoroba. Ndasaba rero umuntu wese aho aherereye kugira ngo yicishije bugufi ahagurutse mu ndirimbo ya 234. Duhurire muri iyo ndirimbo irabaza ikibazo ngo mbese ninde uzagera kuri rwa rurembo, mbese ni njye cyangwa ni wowe. Iki kibazo ukomeze kukibaza duhagaze twese turirimba niyo ndirimbo ya 234. Noneho turebe ko iki kibazo umuntu wese agifitiye igisubizo. Urabaza ngo mbese ni njye cyangwa ni wowe. Zagera mu rurembo ruhoraho ibihe byose, akabona ibyiza bihari, mbese ni njye cyangwa wowe. Akahabona inzira zose zisize mu izahabu nziza, agahora mu munezero, mbese ni njye cyangwa wowe. Ninduza turi umusaraba waruhutse iteka ryose, umwizera azahabwa ikamba, mbese ni njye cyangwa wowe. Azareba umwami mu maso akiza imibabaro yose, abane nawe iteka ryose, mbese ni njye cyangwa wowe. Kandi hari uzakingiranwa ubutazakingurirwa, azabwirwa ngo nabwo munsi, mbese ni njye cyangwa wowe. Azahamagarira ubusa urugi ruzaba rwakinzwe, bazagororerwa sigare, mbese ni njye cyangwa wowe. Kandi uzishimira intsinzi anesheje, anesheje, ari hamwe n'abacunguwe, mbese ni njye cyangwa wowe. Aruzaramukanya nabe batandukanijwe n'ibyago, bekongera gutandukana,
bese ninje cyangwa wowe. Amen. Bese ninje cyangwa ni wowe. Mugabo ni wowe cyangwa ni njyewe. Mugore ni njyewe cyangwa ni wowe. Musore n'inkumi turi kumwe hano ni wowe cyangwa ni njyewe. Mbere yuko tuganira rero iyi Sunday talk y'uyu mugoroba, ni Sunday talk iheruka izindi, ni Sunday talk ya cumi. Tugiye kuganiramo amagambo avuga ngo Babuloni n'u Rwanda. Tugiye gufungurira ikiganiro cyacu mu gitabo cyitwa Homeretique cyangwa se umurimo wo kubwiriza ubutumwa, page ya 34, ahanditswe amagambo avuga ngo umuntu uyu munsi utari bwumve page neza arajya azamura ukuboko avuge ngo iyo page sinyumvise, kuko turajya tuvuga ibyanditswe ibyaduka, ibyanditswe ibyaduka. Ndasomye ngo ntitwahamagariwe kubwiriza inkuru mbarirano ituba y'impfabusa, ahubwo dukwiriye guhera mu bigwi byacu ubwacu tubahamiriza inkuru nkuru y'imbaho twiyizeho ubwacu, duhamya uburyo Imana yakoze ibikomeye kuri twe no kubo tuzi. Mwene data, mbese bene iyo nkuru nkuru yakubonetseho ubwawe? Imana yaguciye ku by'isi se? Wacitse ku nzoga, ku binyoma, ku ishyari, ku narije? Mbese wacitse ku buryarya? Ni ikibazo. Mbese wacitse kuri kamere ya Kinyarwanda? Ikibazo kirakubajijwe mwene data. Aho waba waracitse kuri kamere ya Kinyarwanda, wahindutse ubwoko bw'Imana, uri umwana wayo? Niba utaracitse kuri ibyo byose, uzaba ucitse ururimi ugeze ku ruhimbi rwera. Ntuteze kugibwamo n'ububasha bukomeye bw'umwuka wera, ahubwo uzaba umeze nk'ikiragi cyigisha abandi indimi, uzaba umeze nk'impumyi yereka abandi inyenyeri, uzaba umeze nk'igipfamatwi kiyobora abaririmbyi, uzaba umeze nk'imbeba yigisha inyoni kuguruka. Rwose uzaba uri umupfu ucukurira undi. Imbere y'Imana wabimbura mu maro rwose. Niba utazi Yesu Kristo ntiwamuhamya, niba utarakira ubugingo buhoraho ntiwabuha abandi. Niba ukiri umunyarwanda, werure ko utari uw'Imana. Umva kandi, niba ukiri umunyarwanda, nsubiyemo, werure ko utari uw'Imana. Kubwiriza ibyayo kwaba ari ukugorwa n'ubusa, ari ukugosorera mu rucaca, ari na kavuro. Nuko ibintu byifashe. Ndabasaba rero kugira ngo duce bugufi noneho mu mutima, noneho turebe ibyo uyu munyarwanda wanditswe mu mwuka w'ubuhanuzi, iby'amateka ye n'Ababuloni uko bigiye kurangira. Ndasaba duciye bugufi mu mitima, dusenga Imana. Urakoze mwami, turagushimye data kuko utwemereye nanone kugaruka imbere y'ubwiza bwawe. Turakwinginze kugira ngo nuturebere muri kamere yacu. Tumaze imyaka myinshi mu cyaha kandi dufite experience yacyo, ariko hari imbaraga idasanzwe yaje kutubatura kuri iyo ngoyi. Turagusabye kugira ngo ibyo tugiye kuganira byose byerekezwe kuguhanga amaso iyo mbaraga y'ubumana, kugira ngo data mwiza, ababaswe na kamere y'uburyo bugiye butandukanye kugira ngo batange ubuhamya ko babatuwe. Ngaho rero iri teraniro ribonekemo umwuka wera, kugira ngo imitima itahe ishima Imana. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Yes. Aha. Murakoze cyane rero, ndabashuhuje kandi ndabanezerewe. Nongeye kandi kubashimira Imana. Ubu tugeze kuri Sunday talk ya 10. Mu ma Sunday talk twakoze na episode ya 10 kandi ni nayisoza. Nyuma yaho turaza kuba duhagaritse dukurikiza amabwiriza y'inkingi y'igicu, kugira ngo natwe tugendane nayo inkingi y'igicu idahindukira, tugakomeza kwiyiriza ubusa no gusenga. Kandi inkingi y'igicu yahindukiye,
ntabwo abantu biriza ubusa cyangwa ngo basenge, ahubwo icyo bakora barahindukira bakagendana n'inkingi y'igicu, ibyo gusenga no kwiriza ubusa bakaba babihagaritse. Nuko hagakurikizwa gahunda y'isengesho nk'irya Henoki, amasengesho atari ay'umunwa ahubwo amasengesho yo gutera k'umutima. Nuko ndabashuhuje rero kandi ndabanezerewe, nimwiyumve mwikaze. Muri kubona ko muri uyu mugoroba dufite insanganyamatsiko ivuga ngo Babuloni n'u Rwanda. Ubwo rero tugiye kubanza tumenye Babuloni, niturangiza tumenye u Rwanda, tumenye n'indi mituvugaho zaturutse, noneho turaza kumenya n'ikinyarwanda n'abavuga icyongereza. Hano hari abavuga igitaliyani, hari nabo nabonye bavuga harya kimwe bavuga obligado, ni ubwo ni ikinyaportugale, ndetse n'izindi n'abari muri PPI Scandinavia jambo nabavuga hano ngo Kitoskovasti, nabo mu Budage bari hano nabo njambo nabavuga Dankshuni n'ibindi nk'ibyo n'izindi ndimi nk'izo. Abo mu Giswahili nabo bajya bavuga ngo habari za mucana, mu Kigande hano hirya gatoya naho bajya bavuga ngo mwebarenyo, hirya mu Gicewa naho naho bafite uko babivuga, nashaka kuvuga. Noneho ni nyinshi numvise hano hateraniye indimi nyinshi, ariko abantu dukeneye gusobanukirwa. Ariko uyu munsi turaza gufokasinga nk'uko mubyumva twegera cyane kuri Babuloni n'iki twese n'u Rwanda. Kubw'ibyo rero ndasaba yuko ibintu tugiye kuganira ndajya mvuga igitabo na page, nindangiza igihamya ndajya mvuga itariki cyandikiwe, nimba ngiye gusoma ikinyamakuru cyangwa se ngiye kwerekana igihamya runaka, ntuvuge ngo ni Jado wabitubwiye, ahubwo ndajya mvuga itariki nguhe na linki aho urakura icyo gihamya. Nindangiza nsome igitabo cy'umwuka w'ubuhanuzi no muri Bibiliya, ntukajye uvuga ngo ni nuza wabitubwiye, ahubwo uzajya ureba mu gitabo kuri page iyi n'iyi, nujya gushaka igihamya urebe kuri linki iyi n'iyi, kugira ngo bize kurushaho kugenda neza. Mbese noneho reka nsuzume ndebe kuva tugiye gutangira abantu nimba mu majwi turi kumvikana neza. Abantu babiri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibashyire hejuru bacane bavuge bati shalom. Shalom, turi kumva. Undi. Shalom, turi kumva, turabakurikiye. Amen. Yesa twimwe turabumva neza. Okay. Merci. Reka twerekere noneho no mu Buraya. Abantu babiri mu Buraya nabo bacane bavuge bati shalom, turi kumva. Shalom, turi kumva. Amen. Abandi undi umwe ariko umwe arahagije. Okay. Muri Afrika ubwo ngubwo ndatekereza ko abari kure nubwo kurari munda, ariko abari hakurya kuva batwumva, ubwo ngubwo ndizera nashidikanya ko naba hano turi kumva. Reka rero tunyarukire muri Bibiliya, ndizera ko umuntu wese afite Bibiliya ye hafi aha. Dufungure mu gitabo cy'Itangiriro tumenye uko ibintu byatangiye, Imana inyuranya indimi z'abantu. Itangiriro igice cya 11 handitswe Imana inyuranya indimi z'abantu. Ndasaba umuntu umwe uri mu gihugu cya Mozambique acane mikrofone ufite Bibiliya avuge ngo niko handitswe. Naje na Bibiliya mufite? Umuntu uri muri Malawi nacane avuge ngo niko handitswe. Niko handitswe. Okay. Dusome rero. Imana inyuranya indimi z'abantu. Isi yose yari ifite ururimi rumwe n'amagambo amwe. Abyumva? Umurongo wa kabiri. Bagenda berekeye iburasirazuba babona ikibaya
kiri mu gihugu cy'Ishinari barahatura umurongo wa gatatu barabwirana bati mureke tubumba amatafari tuyotse cyane kandi bagira bagiraga amatafari mu kimbo cy'amabuye bakayafatanisha ibumba mu kimbo cy'ibyondo baravuga bati mureke twiyubakire umudugudu n'inzu y'amatafari ndende izagere ku ijuru kugira ngo twibonere izina rimenyekana twe gufatane twe gutatanira gukwira mu isi yose. Nuko umurongo wa gatanu Uwiteka amanurwa no kureba umudugudu w'inzu ndende abana b'abantu bubatse ariko nawe ubyumve ko ari abana b'abantu nyine. Uwiteka aravuga ati doraba n'ubwoko bumwe n'ururimi rumwe uwo n'Uwiteka uvuze atyo n'ubwoko bumwe n'ururimi rumwe ibyo nibyo byabanje gukora nibyo babanje gukora none nta kizabazanira nta kizabananira gukora bagishatse. Uwiteka abonye ko aba bantu nta kizabananira reka turebe uko agiye kubigenza reka tumanuke tuhahindurire ururimi rwabo rubemo nyinshi zinyuranye be kumvana. Uwiteka abatataniriza gukwira mu isi yose. Ndasubira ku murongo wa gatandatu hari ahantu nifuza kusurinya. Uwiteka aravuga ati dore aba bantu n'ubwoko bumwe icya mbere ubwoko hari ahantu handitswe ubwoko aba bantu n'ubwoko bumwe haca umurongo dore aba bantu n'ubwoko bumwe n'ururimi rumwe ibyo nibyo babanje gukora none nta kizabananira gukora bagishatse reka tumanuke twahindura ururimi rwabo rubemo nyinshi zinyuranye be kumvana. Uwiteka abatataniriza gukwira mu isi yose barorera kubaka wa mudugudu nicyo cyatumye witwa Babeli kuko ari Uwiteka yahinduriye ururimi rwabo mu isi bose rukavamo nyinshi zinyuranye kandi ariyo yabakuriyeyo akabatataniriza gukwira mu isi yose. Turafungira hariya. Hano twabonye ijambo rya mbere ryitwa Babeli kandi iri jambo rihura neza n'amagambo turi kuganira. Turuganira amagambo avuga ngo Babuloni n'u Rwanda ariko ijambo ahantu ryabonetse Babeli bwa mbere turahabonye. Babeli yakozwe mu mugambi wo kurwanya Imana mu buryo buteye ubwoba. Byagenze gute? Igihe umwuzure wabaga Imana hari ikintu abantu bakoreye Imana mu itangira ice cya gatandatu nanjye kuva nabaho kuva natangira gusoma Bibiliya nabonye Imana yicuza ahantu hamwe Imana yicujije rimwe kuva nasoma nabonye Imana yicuza ikintu yicujije ngo nuko yaremye umuntu hari kuranyumvira. Imana kuva Imana twayisobanukirwa mwana mu byanditswe Imana yicujije ahantu hamwe yicujije impamvu yatumye irema umuntu. Uyu muntu kugira ngo Imana yicuze yari yakosheje irihe kosa kugira ngo ageze ku rugero Imana yicuza? Ubundi umuntu yicuza ryari? Nkuko tubimenyereye umuntu yicuza cyangwa kuregretinga cyangwa se kulogereta yicuza igihe abonye ko yakoze ikintu atari akwiriye gukora. Igihe umuntu abonye ko akoze ikintu kitari gikwiriye akavumbura ko atari cyo yakagombye kuba yakora. Nuko Uwiteka nawe yaricujije aravuga ati buryo uyu muntu ntabwo nakagombye kuba naramuremye aha hantu naribeshye. Icyo nicyo bita kwicuza. Ese umuntu yari yakoze irihe kosa? Umva icyo umuntu yari yakoze. Umurongo wa gatandatu igice cya gatandatu cy'itangiriro uraza gusoma ngo abantu bahinduka babi cyane. Umva nawe imirongo ibiri tuyisome twumve. Abantu batangiye kugwira mu isi babyara abakobwa. Umve abagwiriye ngo ni bande? Hagwiriye abantu
bamaze kugwira babyara abakobwa. Abana b'Imana bareba abakobwa b'abantu, urikumva? Abana b'Imana bareba abakobwa b'abantu ari beza, ariko ubwo abakobwa b'abantu ni nabeza, barongoramwo abo batoranije bose. Umva rero iyi mirongo ibiri, wumva ikintu Imana igiye guhita ikora. Abana b'Imana bareba abana b'abantu ari beza, barangije barobanuramwo abo batoranije. Abarobanuye abandi ni abahe? Abana b'Imana barobanuye mu bana b'abantu, barangije bakuramwo abo batoranyije barabarongora. Umurongo wa gatatu, Uwiteka aravuga ati, umwuka wanjye ntazahora ruhanya n'abantu iteka ryose, kuko ari abantu b'umubiri, nuko rero iminsi yabo izaba imyaka 120. Iri rongora riteye Imana umujinya, ritumye Imana ifata gahunda ikavuga ati, abantu umwuka wanjye abavuyeho, mbahaye imyaka yo kubagerageza 120 byabo biraba birangiye. Ugere ku murongo wa gatanu wumve, kandi Uwiteka abona yuko ingeso z'abantu zari mbi cyane mu isi, kandi ko kwibwira kose imitima yabo itekereza ari kubi gusa iteka ryose. Uwiteka yicuza yuko yaremye abantu mu isi, bimutera agahinda mu mutima. Uwiteka aravuga ati, nzarimbura abantu naremye, mbatsembe mu isi uhereye ku muntu n'inyamaswa n'amatungo n'ibikururuka n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere, kuko nicujije yuko nabiremye. Ngaho namwe mwumve, izi nyoni n'izi nyamaswa tubonye ikosa rimwe umuntu akoze Uwiteka agahita yicuza. Iyi mirongorere y'abana b'abantu, y'abana b'Imana pito, iri kosa bakoze bigatuma Uwiteka ahita areka abantu, nirihe? Kwiyo tugiye umwami Yesu avuga ibimenyetso byo kurimbuka ku isi n'ibimenyetso byo kurimbuka kwa Yerusalemu, ko yashyizemo iri kosa aba bana abantu b'abantu bakoze, agashyiramo yuko Imana izongera kwicuza ko yaremye abantu. Nirihe kosa abantu bazakora? Nirihe? Ni muri nsobanurire, muri nsobanurire namwe. Yaravuze ngo uko iminsi ya Noa yari iri, niko no kuza. Mateyo 24 umurongo wa 35 kumanuka hepfo, uko iminsi ya Noa yari iri, niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba. Byumvikane ko rero iri kosa abana b'Imana bakoze, bakajya mu bana b'abantu bakajyaho bakarongora, ibi ngibi Imana igahita ivuga ngo umwuka wanjye ntazahora ruhanya n'abantu, ibyabo birarangiye. Iri kosa ry'abana b'Imana bazongera kongera kwihuza n'abana b'abantu, bivuze ngo ibyahishu igice ya 18 tubabona ubutumwa bwa nyuma buvuga ibintu bijyanye n'iyi misambanire. Handitswe ngo, iraguye Babuloni, wa mudugudu ukomeye wateretse amahanga yose inzoga, arizo ruba ry'ubusambanyi. Wumvise ahantu byongeye kugarukira? Hongeye kugaragara ikosa rigaragara nk'iryo abantu bo mu gihe cya Nowa bakoze. Abana b'Imana bagiye kongera bakora ikosa, nubwo barikoze, ngiye ndi kuvuga barikoze, baragenda bivanga n'abana b'abantu. Ibi bintu biragenda bihuma ibitekerezo ku buryo Imana itazongera kumenyekana mu isi. Naho murabyumva, Babuloni n'u Rwanda. Reka twigarukire rero mu itangira iki cya 11, Imana inyuranye indimi z'abantu. Tubonye neza ku gisekuru cya 10 uturutse kwa Adamu, hari uwitwa Noa, umugabo wabwirije umubwiriza wo gukiranuka, umugabo wabwirije mu isi yari yarononekaye. Ariko kwa Noa tubonye ikintu kidasanzwe, umwuzuro urangiye, turasanga ku gice cya 9, itangira igice cya 9 umurongo wa 20, naho hari ikintu turahasoma. Noa atangira guhinga ubutaka, ateramo uruzabibu. Hano ni nyuma y'umwuzuro avuye mu nkuge, anywa vino yarwo arasinda, yambarira ubusa mu ihema rye. Hamu se wa Kanani abona se yambaye ubusa, abibwira bene se bari hanze. Umva nawe ibyo Hamu akoze. Shemu na Yafeti benda umwambaro bawushyira ku bitugu byabo, bombi bagenza imigongo batwikira ubwambure bwa se, kandi kuko bari bamuteye imigongo
nibarora ubwambure bwe. Nowa arasinduka amenya iby'umuhererezi we, umuhererezi we yamugiriye. Aravuga ati, Kanana vumwe azabe umugaragu w'abagaragu kuri benese. Kandi ati, Uwiteka ahimbazwe niwe mana ya Shemu, Kanani abe umugaragu we. Imana yagure Yafeti abe mu mahema ya Shemu, Kanani abe umugaragu we. Hanyuma ya wa mwuzure Noa amara imyaka 330. Iminsi yose Noa yaramye ni imyaka 950 arapfa. Hari ikintu tubonye rero, abantu bakubutse mu mwuzure, bavuye mu mwuzure harokokamwe abantu batatu. Muri mu munani barokokamwe abantu munani. Mu munani hari harimwo abahungu batatu ba Noa. Barumuna baba ngaba, murumuna waba ngaba witwa Hamu, Noa nta mavuna yari afite, nta n'ikibwirizwa kibwira abantu ko bagiye kurimbuka yari afite. Icyo gihe yari yisanzuye, ahubwo nawe asa nk'ujya muri country living, ahinga urutoki, amaze guhinga yenga na vino, anywa vino yarwo arangije arasinda. Amaze gusinda nuko yiyambura ubusa, uyu murumuna waba bahungu ba Noa abona se, amaze kumubona yambaye ubusa ajya kubibwira bakuru be. Noa hasindukiye, wumve ukuntu inzoga ari kabutindi. Aho asindukiye abantu batangiye kumugira inama, ahubwo Noa atangira kuvuma n'abashaka kumugira inama. Nuko reka turebe noneho uburyo aba bantu bagiye kwigabanya imigabane y'isi. Noneho turaza kugera kuri Afurika, niturangiza tuze kugera kurasukira mu magambo yacu u Rwanda n'Ababuloni. Nuko igitabo cyitwa Ubusobanuro bwa Danieli n'ibyahishuwe, ugifite yegere hafi, ndajya mubaza ko ariko handitswe. Nuko page ya gatandatu hari ikintu dusangayo. Haranditswe ngo kumva neza amateka ya kontekste, kuko Danieli ari igitabo cy'amateka kirimo imigabane ibiri, umugabane wose urimo ibice bitandatu. Igice cya mbere kugera ku cya gatandatu, ibitekerezo by'amateka uretse cya kabiri. Igice cya kabiri, igice cya karindwi kugeza icya 12, ubuhanuzi ariko bwose bwerekeye amateka y'isi. Ubwami bwa Babuloni bwahanzwe nyuma y'umwuzure, umva nawe, wabaye mu mwaka w'icya 356 isi remwe. Ni ukuvuga mu mwaka w'ibihumbi 2348 mbere ya Kristo, itangira igice cya 10 niho twasomaga umurongo wa 9 kugera wa 10. Hatubwira ko Nimurodi ari we wahanze umudugudu w'i Babuloni. Umva nawe, kandi turi kureba ngo u Rwanda na Babuloni. Babuloni yo turi kuyibona igenda izamuka mu mateka, ariko ntituragera ku Rwanda. Dore amasekuruza y'uwitwa Nimurodi. Noa niwe wabyaye aba batatu tugiye gusoma: Shemu, Hamu na Yafeti. Shemu yabyaye Kushi na Nimurodi, ari nawe wubatse Babuloni cyangwa se Babeli. Uyu Shemu rero nkuko twabibonye niwe wari mukuru. Hamu yabyaye Kanani, aturi Palestina, Misraimu nawe atura muri Egiputa. Yafeti yabyaye Puti, aza muri Libya. Ubwo Libya yari ikiri ku mugabane w'Uburayi, ariko biri kuri Afurika. Yafeti yatuye mu bihugu by'Uburayi kurikira iburengerazuba. Abashemu berekera mu gisiza cya Shinari, bagera mu majyepfo ku nyanja y'Ubuhinde ahitwa Uriya Bakarudaya, ubwo ni kwa Aburahamu. Ari naho ubwo uyu munsi muri Uriya Bakarudaya, niho muri Mesopotamia hariya muri Iraq na Irani, ari naho Aburahamu yavukiye. Bahise banabyandika bene Aburahamu, bene Hamu, ubwo Hamu ni umwe wavumwe. Bene Hamu i Palestina bararomboreza bagera muri Afurika, umve nawe, ariko si bose. Bamwe bajya Mesopotamia, ni hari yahirirwa intambara muri Iraq na Irani, nibo bubatse umunara w'i Babeli, ariho hahindutse umurwa ukomeye wo mu bwami bwa Babuloni. Hanyuma pause, hariya twamaze kubibona neza.
Ndi gusoma igitabo cya busobanuro bwa Daniel n'ibyahishuwe. Noneho page ya gatandatu. Bene no bamaze gutatana batyo indimi nyinshi zibabuza kunga ubumwe ngo bagire ubwami bumwe, ahubwo baba mu midugudu myinshi, umudugudu wose wifitiye wawo mwami i Mesopotamia. Babeli na Uri hari umudugudu ikomeye. Ngaho rero nange ndagira ngo mbaze. Tubonye mu gitabo cy'itangiriro igice cya 9 umurongo wawo wa 22, uwitwa Hamu hari ikosa koze rituma avumwa. Yarungurutse se yabonye se yambaye ubusa arangije ajya kubivuga, ariko ise ntabwo yigeze avuma Hamu wamurungurutse, ahubwo yavumye Kanani, kandi Kanani yari imfura ya Hamu. Ngaho nimumbwire Kanani azize iki. Abantu babiri biteguye gusobanura, twageze muri talk, turajya twakira abantu bake kugira ngo dutokinge. Abantu babiri biteguye gusobanura impamvu Kanani avumwe kandi atari we warungurutse se, ahubwo ari mwene Hamu, kandi tugahita tubona bene Hamu aribo baje gutura muri Afurika. Ubwo Afurika ibyo yakora byose iravumye, kuko bayivumye umuvumo uvuga ngo Hamu Kanani azaba umugaragu wa Yafeti. Kanani kandi Yafeti yagiye gutura iburayi, turabibonye. Noneho Shemu aza muri Aziya. Noneho ubwo bivuze yuko bene Kanani Afurika izahora ari umugaragu wa Aziya, ihore ari umugaragu wa ihora ari umugaragu w'uburayi, kandi nuriya muvumi vumwe byo abatuye hariya byo. Nuko nguko turaza kureba ariko mu maherezo uko bigiye kugenda. Ngaho ni mpamvu ki uyu muntu utakoze ikosa ari uvumwe, kosa rikoze Hamu ariko wavumwe umwana we w'imfura witwa Kanani. Niyihe mpamvu? Abamanitse amaboko, ndi kubona Nyiranziza Rusi, ndabona yamanitse ukuboko cyangwa yakumanitse mbere. Nzobonima Beatrice nawe yakumanitse, nimba ari accident bakumanure. Noneho turebe ingene bimeze. Ndabaza ikibazo. Kandebe uwanditse aranditse ati murakoze, nari ndi kwandika icyo kibazo. Okay, ndi kubona nawe amanitse, reka tubyoroshye gutya. Kera mu mateka ya discipline cyangwa se mu kinyabupfura no mu muco, ubundi ntabwo oya mu mateka ntabwo ntabwo mu muco ntabwo bajyaga bavuma umuhererezi. Iyo umubyeyi cyangwa umusaza yajyaga kuvuma, hakundaga kuvumwa umwana w'imfura. None uyu wari wakoze ikosa yari murumuna wa bose. None ko yari murumuna wa bose, Noa yari kujya kuvuma Shemu, kandi Shemu yakoze ibikundwa n'amaso y'Uwiteka. Yari kuvuma Yafeti kandi yakoze ibikundwa n'amaso y'Uwiteka. Oya, ahubwo Hamu kubera yari umuhererezi, yari afite umwana w'imfura witwa Kanani. Umuvumo nta kundi wagombaga gukora hahita havumwa imfura ya Hamu. Nuko nguko rero umuvumo waje. Ariko tubonye bene Hamu baromboreje baza gutura muri Afurika. Ubwo Afurika rero ifite ikibazo cy'uko izahora ari umucakara, igahora ari umugaragu wa Aziya, igahora ari umugaragu w'Uburayi. Nubwo Amerika tutarayigeraho ngo turebe uko Amerika yabonetse, noneho ubwo kuva aho ngaho tuhageze, ndi kumva biri buze kutworohera kuri buze kugera, kuva tugeze muri Afurika biri buze kudufasha kugera noneho muri continent za Afurika, ndetse no mu bihugu bya Afurika, by'umwihariko tuze kugera ku gihugu cyacu. Turi kurebaho igihugu cy'u Rwanda, kuko umuntu wese uri kumva hano ndatekereza ko turi kuvuga igihugu cy'Ikinyarwanda, kandi abantu wese turi kuvugana ntawe ndabona warekaramye yuko atari kumva. Iyi ni ikarita y'isi ya kera, ancient world, cyangwa se uburyo, reba kuri screen yawe uburyo isi ya kera yari yubakitse. Tubona Yafeti ngo hejuru ya Afurika mu mugabane w'Uburayi, ariko ni ku isi ya kera. New Jerusalem ubona ko yari hafi nyine kuri Aziya. Urabona Shemu ahantu yatuye hano muri Arabia Saudita, hano mu ihembe rya Afurika. Uraza kubona Edeni ikuntu yamanukaga kwa Hamu ikamanuka muri Libya, buriya ibya Kadafi, icyo Kadafi yazize mu bihugu bigize ubumwe UN cyangwa se United of a Nation,
icyo yazize na yamabuye ari mu itangiriro igice cya kabiri hari amabuye y'agaciro hari za peteroli yifuzaga gukora internet ku buryo umuturage wese azajya avuga ku buntu agasamfinga ku buntu nuko ariko akoresheje ubukungu bwari buri muri iki gihugu muzi ko bagihiritse ariko yari yaranze nibiri kwaduka by'ubutinganyi kubera ko abisilamu ntabwo bemera ubutinganyi usibye ko ubu ngubu ubwo barabyemeye nuko ancient world rero iramanuka ikagera hano kuri Congo ikamanuka hano ku gihugu duturanye ukurikije iriya karita y'isi ya kera turakomeza rero reka tuze kugenda twihute kugera gusubira aho twasomye mu itangiriro ndabasubiza mu itangiriro gice ya 11 twihutire kugera ku Rwanda tangiriro igice cya 11 umurongo wa gatandatu Uwiteka aravuga ati dore aba bantu n'ubwoko bumwe n'ururimi rumwe umva icya mbere ubwoko bumwe ubwo mu maraso aba bantu bafite genetike zimwe noneho bavuga n'ururimi rumwe ibyo nibyo babanje gukora none nta kindi none nta kizabananira gukora bagishatse hari ikintu dusomye hariya rero ngira ngo tuze kugeraho abantu bubahaga imana bacyubaha imana barururimi rumwe ariko uyu nguyu waturutse kwa Hamu n'ubundi ni kuri wa wundi wavumwe atangiye kurwanya imana kuko imana irema mu gice cya kabiri cy'itangiriro yari yabwiye Adamu ngo nimugende mubyare mwororoke mwuzure isi ariko igihe umwuzure wari umaze gukama habonetse ikibazo abantu batangiye kongera kugwira kuzamuka bongeye kugwira bageraho barahakana baravuga bati ariko ibintu nawe yatubwirije cya kibwirizwa yatubwirizwaga ntabwo byari byo ntabwo rwose ari imana yaduhanye ngo izane umwuzure ahubwo na amazi yo mu butaka yivumbagatanyije n'imbaraga zo mu kirere uyu nguyu witwa Hamu niwe wazanye iby'imihindagurikire y'ikirere azana igitekerezo kivuga gutyo ibyo nibyo byihinduranyije ntabwo ari imana aba nibo Babeli niyo yahakanye ko imana itabaho ni nabwo busobanuro bwa Babuloni ngo ni irembo ry'imana nyinshi nuko birangiye abantu bamwe bemeye uwo mugambi wa Nimurodi barangije bemera icyo kinyoma kivuga yuko ari amazi yo mu hasi mu butaka n'imbaraga zo mu kirere byahuye bikivumbagatanya hakabaho umwuzure nuko habonetse ubwoko bw'abantu bake bubaha imana abangaba ni nabo usanga mu bihugu bagiye batuyemo muri ibyo bihugu baba bakunze kuvuga ururimi rumwe ikindi kandi aba bantu baba bakunze kuba ari ubwoko bumwe urabyumvise urabyumvise ikiranga aba bantu bajya gutatana aba bubahaga imana barwanyije uwo mugambi wa Nimurodi bagiye ari ubwoko bumwe bakomeza kuvuga ururimi rw'igiheburayo kandi aho batataniye nubwo bose batavuze igiheburayo bakomeza gutatana kuko hari abo tubonye baje muri Afurika ariko hari n'abagumye mu Burayi ndetse no muri Aziya bakeya ariko abenshi bamanutse muri Afurika ariko abo bubaha imana bakomeje kwemera ko imana ariyo yateje umwuzure iri guhana abanyabyaha bari bariho muri icyo gihe bakomeje kuvuga ururimi rumwe no kuba ubwoko bumwe mu maraso yabo muri genetike zabo abeme umugambi wa Nimurodi rero abimana itatanije bemeye umugambi wa Nimurodi bose baratatanye ariko Imana ibashyize mu indimi bari kubaka bakoresheje ya matafari nuko Imana ibashyira mu indimi barimo bubaka umufundi yabwira umuyede ngo nazamure itafari akazamukana supanete wenda reka tubishyire muri iki gihe yabwira umuyede ngo nazamukane icyondo akajya kubona akabona azamukanye ipine ry'imodoka ndi kuvuga muri iki gihe ntabwo ndi kubisoma ariko turi kubishyira nk'abantu wenda bari bahari nuko umufundi akabwira agatuma umuyede igiparatini cyangwa se umwiko akajya kubona akabona azamutse yikoreye matora nuko biza kurangira abantu bacanganyukiwe kubera ko impamvu bari bubatse uwo munara ngo bashakaga kugira ngo nihongera kwivumbakatanya imbaraga z'ikuzimu mu bijyanye n'imihindagurikire y'ikirere ngo bazazamuka uwo munara nibarangiza ngo bazabe bareremba hejuru y'amazi muri kumva imihindagurikire y'ikirere noneho wayizanye noneho rero Imana ibinyuranyije indimi z'abo bantu naba ndi hano nabwira Rusi nkamubwira ngo bonjour comment ça va nkumva aranshubije ati savambye merci nkarenzaho n'ibindi komati taperi n'ibindi akumva tuvuze ururimi rumwe ako kanya bumvise bavuga igifaransa areraba bagahita bakomeza bajya hariya navuga
navuga nkavugana na Kanyandekwe arahanga amubwira ati Kanyandekwe habari akavuga ati ni muzuri sana Kanyandekwe yakumba tuvuze igiswahire agahita dushorerana n'abandi bose bari kuvuga igiswahire areraba nuko navugana hano na Rafiki Rafiki nawe namubwira nti Gutani Morgan sinzi nimba yumva ikidage Gutani Morgan nawe akansubiza ati Gutani Morgan amubwira ati Gutana Bende cyangwa se Off Gidazini yarangiza akansubiza amubwira ati Dank Shuni akumva tuvuze twese ikidage yakumva tuvuze ikidage areraba mu Budage kumva noneho nuko narangiza nkavuga ati good morning good morning Antoinette ati good morning how are you ati fine thank you agakomeza kumva tuvuze icyongereza areraba mu bwongereza havuga hano Edison nawe arahari hariya muri Mozambique avuga kwa kundi bavuga nuko numvise arimo ijambo ry'ikinyarwanda numva bitanyorohera kuri vuga hano kuri platform ariko yakumva tuvuze rumwe agahita areraba urabyumva noneho bagahita bajya hariya nuko indimi ziba zibaye ibintu birabacanze uyu munara w'i Babuloni birangira Uwiteka amanutse gusuzuma iby'aba bantu none ikibazo ku kibazo cy'ikinyarwanda ikinyarwanda kibonetse gite noneho rero Babuloni wumva ikintu abantu bavuga ururimi rumwe ni cyambere ikindi abantu bari bafite amagenetike ibisa nera byisano mu mubiri bari bafite amagenetike ahura twebwe tugiye kwigerera ku gihugu cy'u Rwanda duhite dutangirira kugihamya twasomye twahereho mu mwuka w'ubuhanuzi igitabo cyitwa Homeritike ni igitabo njya mbona abadivantiste baduha iyo twabatijwe ni page ya 34 ni twahamagariwe kubwiriza inkuru mbarirano ituba y'impfabusa page ya 34 ahubwo dukwiriye guhera mu bigwi byacu ubwacu tubahamiriza inkuru y'imvaho twiyizi ubwacu duhamya uburyo Imana yakoze ibikomeye kuri twe no kubo tuzi tugiye guhera kuri twa abanyarwanda mwene data mbese bene iyo nkuru yakubonetseho ubwawe Imana yaguciye kubyisi se wacitse ku nzoga kubinyoma kwishyari kunarije kuburyarya mbese wacitse kuri kamera ya kinyarwanda wahindutse ubwoko bw'Imana twabonye mu bwoko abantu mbere na mbere bari ubwoko bw'Imana mu majenetike ari ubwoko bw'Imana akiri ubwoko bumwe ariko bakoze ikosa ryo gushaka guhakana Imana Uwiteka ahita bashyiramo ubwoko kandi bizongera kurangira Uwiteka yongeye kugira ubwoko bumwe mu maraso atari amaraso y'umuntu ahubwo ari amaraso ya Yesu uri umwana wayo niba utaracitse kuri ibyo byose uzaba ucitse ururimi ugeze ku ruhimbi rwera nuteze kugibwamo n'ububasha bukomeye bw'umwuka wera ahubwo uzaba umeze nk'ikiragi kigisha abandi indimi nawe unyumvire ikiragi kiraho kikaza hano kikaba kiri kutubwiriza impumyi yereka abandi inyenyeri nawe undebere impumyi iri kurandata abantu bayoboye umbwiraho yabageza igipfamatwi kiyobora abaririmbyi ngaho nawe umbwire dirija wa korari cyangwa osi morale aramutse ari igipfamatwi imbeba yigisha inyoni kuguruka umupfu ucukurira undi waba rwose nawe ureba imbeba yigisha inyoni kuguruka itagira amababa waba uri umupfu ucukurira undi imbere y'Imana waba imbura mu maro rwose niba utazi Yesu Kristo ni wa muhamya niba utarakiriye ubugingo niba utarakira ubugingo buhoraho ni wabuha abandi niba ukiri umunyarwanda werure ko utari uw'Imana kubwiriza ibyayo kwaba ari ukugorwa n'ubusa ari ukugosorera mu rucaca ari nakavuro hano hari umuntu ugeze agosorera mu rucaca njye narahagosoreye muzambaze nuko kwaba ari ukugosorera mu rucaca reka tunyarukire noneho no kubihamya gatoya kugira ngo kuri screen yawe hari ikintu gihari itegereze kuri screen yawe okay kuri screen yawe kinyamakuru cyitwa twese hari ibintu tumaze iminsi tubonye ngiye gusoma kuri iyi nkuru ariko murebe ko mwese muri kuhabona
umbwire ko muhareba okay turasoma leta tariki enye z'ukwa gatatu 2024 9:52 ku isaha yo mu Rwanda Michael Fairbanks yakomoje ku mubano we na Perezida Kagame abereye umujyanama ibikorwa bye mu Rwanda n'ibindi okay ndegera imbere gatoya hari ikibazo kimwe bamubajije ari nacyo ngira ngo nsomeho hano hagira abantu babiri bavuga ngo turi kureba uko byanditswe turacyumvikana ra okay kibazo kimwe yabajijwe yarabajijwe ngo ukurikije ibimaze igihe biba hirya no hino muri Afrika ufite ikizere kingana iki uyu mugabane numugabane wa Afrika aravuga ati sintekereza ko ari ikibazo cya Afrika urikira Afrika twamaze kuyibona uburyo yabonetse ariko noneho twamaze turi kwifuza kwinjira mu gihugu cyitwa Rwanda ko turi kurebera amagambo avuga ngo Babuloni n'u Rwanda Afrika igizwe n'ibihugu 54 nta kwiheba kwa rusange kuri muri Afrika ahubwo nuko bimwe mu bihugu nabwo wagereranya u Rwanda na Congo kuko bifite indangagaciro zitandukanye amateka atandukanye Congo ifite umutungo kamere wose ubaho ifite amazi yo kubyaza umuriro w'amashanyarazi ibikenerwa byose byo gukora telefoni ariko u Rwanda ni rufite byinshi nk'ibyo ariko ubuyobozi nabwo buratandukanye cyane urabizi ko ubuyobozi bwo mu Rwanda Maurice na Botswana ni bwiza muri Nigeria Congo n'ahandi si bwiza mbese Afrika sa Afrika nk'uko uyumva umuntu akwiye gutekereza kabiri kuri ibyo ariko wumva iryo jambo fungura amatwi noneho twageze ahantu bisaba kumva kabiri kandi hano ndatanga ubusobanuro buke bushoboka ngo mbese Afrika sa Afrika nk'uko ubyumva umuntu akwiriye gutekereza kabiri kuri ibyo nkavuze aravuze ngo dutekereze kabiri kandi twabonye ko gutekereza kabiri twebwe turatekereza kabiri mu ijambo ry'Imana nuko Afrika ifite umuvumo wa abantu bayimanutsemo nuko Afrika igomba kuba umucakara wa Aziya ikaba umucakara w'Uburayi buri gihe none aravuze ngo sa Afrika nk'uko ubyumva ngo ngaho tekereza kabiri kuri ibyo nusigara ni kazi kawe urabizi abanyarwanda batuye ku misozi bahura n'ibihe by'ikirere bitandukanye barwanye n'abanyamahanga kugeza mu myaka y'1900 ubwo abakoloni bazaga ariko hari nyuma y'imyaka 40 cyangwa 50 bageze muri Congo n'ahandi hantu ubwo habaga inama ya Berlin mu 1884 mu Rwanda urabizi bafitanye isano umva noneho rya jambo mu Rwanda urabizi bafitanye isano subira muri Bibiliya hagira umuntu usubira muri Bibiliya mu itangiriro igice cya 11 umurongo wa 6 ndaza kumubwira ahita soma ninde muntu witeguye gusoma mu itangiriro twebwe turi hano kuri iki kinyamakuru turi gusoma undi muntu witeguye gusoma ni Josiane ndikubona ari wazamuye mbere urahita usoma igihamya icyanditswe icyadutse nuko ndasoma nuko urabizi ko sorry nari ngeze hera mu Rwanda urabizi bafitanye isano reka mahira yitingaho ngeze kugira ngo inyamaswa ibimaze kutumena amaso kugira ngo naza kujya mpabura mu Rwanda urabizi bafitanye isano bose bavugura ururimi rumwe pause asome soma muri Bibiliya makoze haravuga ngo Uwiteka aravuga uraba n'ubwoko bumwe n'ururimi rumwe ibyo nibyo babanje gukora none nta kizabananira gukora bagishatse aha noneho you can see what is going on icyo dutegereje kumva ngo kabiri icyo yatubwiye ngo twumve kabiri muracyumva nuko aba bantu baramutse bafitanye isano bavuga ururimi rumwe nta kintu cyabananira kugikora kandi ururimi rumwe twabonye ko rwagiraga abantu bubaha Imana ahanini kugira ngo barukoreshe mu migambi yo kumenya uko ibintu byatangiye no kugira ngo bahakane imigambi ya Babuloni. Nuko rero
mu Rwanda urabizi bafitanye isano ni cyambere bavuga ururimi rumwe kandi bamaze ibinyejana bashyingirana ehehe umva rero upimye uturemangingo turanga isano y'abanyarwanda naho batandukaniye okay reka ndebe umunyarwanda uri muri Amerika munyarwanda uri muri Amerika yesa shimwe Good afternoon umunyarwanda uri muri Amerika. Eh, okay okay. Ubwo rero bivuze ngo Rafiki turi kumwe hano uri muri Amerika nubwo ari muri Amerika ariko iki kintu bavuze ngo upimye uturemangingo turanga isano y'abanyarwanda. Upimye uturemangingo turanga turanga Rafiki isano ya Rafiki na Jadon ugapima uturemangingo turanga turanga abari burayi ugapima uturemangingo mama Lucy ugapima uturemangingo twe nutwaje do cyangwa nutwa abandi turi kumwe hano bari muri ibyo bihugu byakure ariko upimye uturemangingo twabo nubwo abo bantu tutarahura tutaranabona namaso kumaso ariko upimye uturemangingo turanga isano y'abanyarwanda ntaho batandukaniye ubwo bivuza tugeze mu majene kuko nibyo bintu byitwa ama genetic cyangwa se twaturanga sano na twaturanga ngingo ubwo nibyo bita imiterere bya bindi bita gufata ibipimo ndanga miterere noneho nabyo turaza kubigeraho gutandukana kwabo byazanwe n'abakoloni bagamije gucama abantu ibice hanyuma bakayobora ku Rwanda nibyari koroha uri kubyumva noneho ahantu gutandukana byavuye turaza kugera kuri aba bantu kuko twe turi kureba ngo baburone n'u Rwanda turacyari kumwe mbese aho turacyari kumwe cyangwa yego turi kumwe okay okay nzumwarimu wakoze ubushakashatsi ku isano y'abanyarwanda uyu uri kuvuga ni Fairbank nzumwarimu wakoze ubushakashatsi ku isano y'abanyarwanda asanga ari abantu bafite utunyangingo duhuye twinshi ugereranije n'ahandi ku isi ntihagira umuntu umwe uri ku mugabane w'Uburayi uvuga ngo niko ibyo binavuze niko nibyo ari gusoma koko ni ikinyamakuru ndi gusoma namwe nimuvuge ko ariko muri kubisoma n'ibyari gusoma rwose okay nzumwarimu wakoze ubushakashatsi ku isano y'abanyarwanda asanga ari abantu bafite utunyangingo duhuye twinshi ugereranije n'ahandi ku isi umva nawe ku isi ubwo abanyarwanda ni number one nabo abahanga muri siyanse bita heterozigotike bivuze ko mu buryo ndangasano bwawe harimo ibice byinshi kurusha ahandi hantu hose ku isi mwabyumvise abanyarwanda mwabyumvise ko muri abantu badasanzwe ku isi banyarwanda ko mutavuga abanyarwanda ugiye muturemangingo twabo ndangasano ni abantu badasanzwe ku isi yose umuryango wanjye ukomoka muri Irilandi turi mu bantu bafite byinshi bahuriyeho ku isi iki kirwa gito kiri ku mpera y'Uburayi nyogokuru na sogokuru bari ibibyara ibyo biboneka ahantu hake nko mu Rwanda mba nawe ngo ni nyirakuru na sekuru bari ibibyara ibyo biboneka ahantu hake nko mu Rwanda ubu dufashe twese abantu bari kuri platform nduzi ari ama device 81 wasanga twese dufitanye amasano mu ndemangingo zacu ugasanga turababyara turaza kubyumvira kuri bibiliya nuko iyo mufite byinshi muhuriyeho nk'abanyarwanda uba mwiza cyane umva nawe ukagira ubwenge ugabanyiriza mutako mwihangane ndi gukaruma abo turi kumwe hano hanze bari gucuranga bagabanye volume yego ndasoma ngo
nyogokuru na sogokuru bari ibibyarwa ibyo biboneka ahantu hakemwe mu Rwanda ibibyara iyo mufite byinshi muhuriyeho nk'abanyarwanda uba mwiza cyane ariko koko abanyarwanda ni nabeza cyane ukagira ubwenge cyo ni cya kabiri abanyarwanda na abanyabwenge ushaka azaje gusoma igitabo kitwa uburyarya bwa bakame ibice byose kandi ukagira ubuzima buzira umuze kurusha abantu batameze baryo urikumva hajemo ikintu kitwa ubuzima buzira umuze kandi bibigira uruhare rushimishije ko hazaza aho Rwanda usobanuro ndashyiraho reka mbe ndetse bisobanuye ko dukoreye hano ubushakashatsi ku rukingo n'umuti nimumbwire nimba ariko handitse bisobanuye ko dukoreye hehe handitse bisobanuye ko dukoreye ubushakashatsi hehe mu Rwanda ku rukingo n'umuti urukingo ni iki tugiye guhita tureba urukingo kuko turi kureba baruburoni n'u Rwanda ariko tugiye kureba gace kibasiwe cyane tugiye kureba gace bajya bavuga abafaransa ngo tout le monde cadavre tugiye kureba gace ababuroni fitiye umujinya bitewe nuko aribo bantu basigaranye isano muzi isano yo muri nyangingo wabimenya utabimenya wabyemera utabyemera ndi gusoma bisobanuye ko dukoreye hano ubushakashatsi ku rukingo n'umuti bivuze ngo niyo byaba ibinini niyo byaba seromo niyo byaba siro niyo byaba dukoreye ubushakashatsi ku rukingo n'umuti rukoze ku muntu umwe rwakora n'ahandi hose ku isi kubera ko ari hafi y'ivuko ry'ikiremwa muntu ariko uhereye ubwo ukoreye ubwo bushakashatsi muri Irilandi bugatanga umusaruro ku muntu waho ahandi hantu bushobora kutagira icyo butanga umva nawe kandi se na sekuru nyirakuru na sekuru bari bafitanye isano muzi ndasaba mufunge mikrofone tubanze twumve ibi bintu aha niho hantu niho ngiye gusoreza nanjye aha ni ariko kari akantu kagize undi muntu ugasoma di aha ngaha mayirayitinze hatagira abantu bagira ngo ni amagambo yanjye uwitwa mamisho yazimye mikrofone ye onze mirize sinzwe telefone yanjye baye nimba ufite linki turaza ku lefta cyangwa reka mikrofone ubwo zose nzifunge ariko ntabwo biri buze kutworohera ubwo uri buceceke nyine uri buceceke ni kuva atari kuzamwe ama reflex okay ngaho undi muntu uri kurebe bahari ahantu na highlightinze navuge ngo aha niho ngaho soma Tuisenge join asome. Ahantu hatangiye cyuko utuye hazaza icyanya cy'ubuvumbuzi mu by'imiti gerageza y'ubuvuzi byose bizabera aha mu mutima w'Afurika wabyumvise njyewe nuko nanahabuze aho ngeze ntabwo ndi kubona aho ngeze neza harangurutse okay ariko imashini nanjye ndi kubona yagize ikibazo yego nahangaha ye ubwo nagira ngo ataza kugira uvuga ngo ni amagambo yanjye aha niho hantu ubushakashatsi bw'urukingo bwakorerwa ku isi yose can you imagine yatubwiye ngo Fairbank yavuze ngo twumve kabiri umuntu urasigara mu gihorihori n'akazi kawe aha niho hantu ubushakashatsi bw'urukingo bwakorerwa ku isi yose aho hantu bavuze ni hehe abantu babiri bacane mikrofone bavuge ngo aho hantu bavuze ngo hakorerwa ubushakashatsi bw'urukingo ku isi yose ni hehe
Nihe abantu babiri bacane bavuga aho hano Nihangane gato network yangira giye Eh Nuko Twari dusomye ngo aha niho hantu Aha niho hantu ubushakashatsi bw'urukingo bwakorerwa ku isi yose kandi byagirira bose akamaro icyakabiri abanyarwanda benshi nta miti bafite myinshi mu mibiri yabo imibiri yabo nta kintu kiyirimo ariko ndabaza ikibazo abantu turacyari kumvikana ijwi ryanjye muracyari kuryumva abantu muri muri Amerika muracyumva mwabyumvise abanyarwanda ko mu mibiri yanyu nta kintu kirimo mwabyumvise mu mibiri yanyu nta kintu kibereyemo kubwibyo abanyarwanda benshi nta miti bafite myinshi mu mibiri yabo imibiri yabo nta kintu kiyirimo aha hantu hatanga icyizere cy'uko umunsi umwe hazaba icyanya cy'ubuvumbuzi mu by'imiti amagerageza y'ubuvuzi byose bizabera aha mu mutima wa Afurika ohoho ngaho rero Babuloni n'u Rwanda nibyo turi kwirebera noneho reka tunyaruke kuva tumaze kumenya iby'ibi bintu niturangiza tuze kumenya ibi naho bigeze twabonye mu itangiriro ikibazo cy'ururimi rumwe n'ikibazo cy'amantu bahura mu majenetike reka turebe ibijyanye n'iyi miti icyo bigiye gukora tuzi umuhanga umwe ku isi yose umuhanga umwe ku isi yose muri Isiraheli isi yose yemera uwo yitwa Yuval Noah Harari wavuze kubijyanye ukunda gusobanura cyane ibijyanye no kutwica nyine ni ukunda kuvuga ibijyanye n'ukuntu bagiye kutwica n'uburyo bamaze kugera mu bwonko bwacu ariko avuge aho ibi bintu byaturutse Yuval Noah Harari rekaza tubwire kugira ngo bamenye niki kibera mu mubiri wawe mw'imbere cyangwa mu bwonko bwawe cyangwa se bumve uko wiyumva cyangwa se icyo utekereza ndetse n'icyo ushaka ariko ibi ngibi byamaze guhinduka impinduka ebyiri iyo zikozwe wenda nk'impinduka ya infotech ndetse n'impinduka ya biontech cyangwa se ubuvuzi mu by'inkingo icyo itugeraho ni ubushobozi bwo kwinjirira ibiremwa abantu ariko icy'ingenzi kirimo aho ngaho kandi cy'agashya ni uburyo bw'ubuvuzi mu by'inkingo kuko nibyo biguhesha uburyo bw'ibipimo ndangamiterere kandi ibipimo ndangamiterere ari byo bisobanura neza ubwonko bw'umuntu n'imibiri yabo hagiyemo aya masinyari y'amadivayise yo muri mudasobwa asesengura ibintu byabyo kandi igihe ugize aya makuru menshi y'ibipimo ndangamiterere ndetse ufite n'amakuru y'imbaraga za mudasobwa ubu ushobora gukora uburyo bwo kumenya kuruta uko njyewe niyize ubwanjye kandi abantu nabo ubwabo ntabwo bizi neza ariko ubu buryo bw'ikoranabuhanga bwo buba bufite amahirwe yo kutumenya kuruta uko twe murihangana rero network yanjye hano kubona natangiye guhura n'ibibazo ariko sinzi ahantu tuburaniye ngeze ntago ndi kuhamenya neza Ok, nari ngeze ngarutse kuri murambabarira network yanjye itangiye kunanira sinzi ikiri kubitera ariko nagarutse icyo navugaga sinzi aho narimburiye naho narindengeye ariko ndikumva ari Yuval Noah Harari umuhanga isi yose iri kwemera ubwo uyu muri kubona ni mushiki wacu ngo uyu hari ibintu yavumbuye ubu nubwo yambaye costume ariko ngo ni umukobwa yewe ubwo tugiye kureba turebe ibi bintu bavuze ngo Rwanda ngo ruzaba ngo umutima w'imiti ubuvuzi mu by'inkingo kubera ko abanyarwanda
ngo nta miti nako ndavuga nta birozi dufite mu mibiri yacu ubwo rero abantu bari kuvuga twaburaniye hehe ngewe nabwo nzigiye na buriye mwa na potereje amajwi nari nyiri gusoma Oh, sorry. Nabwo eh ndikumva natakaye imbere sinabimenye. Natakaye imbere sinabimenye mwihanga. Mwihanga. Subira inyuma rero uhere aho nga. All right. Eka. Aga mutinya rugaruka mutinya makuru udusomeje. Nta mikuri mu mibiri y'abanyarwanda bari buhera gusoma hariya mutinya makuru. Okay. Kangaruke yes ngaho muzimye microphone tutaza kugongana mu nadere okay aha niho naringeze aha niho ahantu ubushakashatsi bw'urukingo bwakorerwa ku isi yose kandi byagirira bose akamaro umva nawe ngo ni abangana icyo akamaro ubwo ni ukuvuga ngo ijambo ryavuzwe na Pilato ngo ni byiza ko umuntu umwe apfa aho kugira ngo abantu bose barimbuke bishatse kuvuga ngo aha niho hantu ubushakashatsi bw'urukingo bwakorerwa ku isi yose kandi byagirira bose akamaro yatubwiye ngo mwumve kabiri icya kabiri abanyarwanda benshi nta miti bafite myinshi mu mibiri yabo abantu muranga nubwo muri muri Amerika no mu Burayi nta kintu mufite mu mibiri yanyu keretse wende iyo mwakiririye mu Burayi ubwo wenda babapimye nibo basanga wenda mumaze kuyigwiza ariko bakomeje kwirinda nta kintu mufite mu mibiri imibiri yabo nta kintu kiyirimo aha hantu hatanga icyizere cy'uko umuntu umwe umuntu urizina hazaba icyanya cy'ubuvumbuzi mu miti mba nawe amagerageza y'ubuvuzi byose bizabera aha mu mutima wa Afurika ngano imagine aba bana Hanyumviye inkuru mwayirebagara neka rero turebe ibintu by'inkingo icyo bimaze gukora n'ubu buvumbuzi mu by'imiti sibyo reka tujye kuri uyu muhanga uyuvono wa Harari ni umuhanga isi yemera w'umuhariya muri Isirayeli noneho atuganirire icyo ubuvumbuzi mu by'imiti bumaze kugeraho Nuko rero ngaho Mbese murimo murarebara n'ubushobozi bwo kwinjirira ibiremwa abantu ariko icyo ngenzi ni uburyo cyangwa mu bwonko bwawe cyangwa se bumve uko wiyumva cyangwa se icyo utekereza ndetse n'icyo ushaka ariko ibi ngibi byamaze guhinduka ubu impinduka ebyiri iyo zikozwe wenda n'impinduka ya infotech ndetse n'impinduka ya biotech cyangwa se ubuvuzi mu by'inkingo icyo itugeraho ni ubushobozi bwo kwinjirira ibiremwa abantu wabyumvise ariko icy'ingenzi kirimo aho ngaho kandi wabyumvise ngo ni impinduka ngo mu bya biotech ariko aha hantu nubwo muri abanyarwanda mwumva ikinyarwanda ra reka nsubize inyuma gatoya iki kinyarwanda batubwiye kumva kabiri urumva rimwe arahita asigaye ndetse n'impinduka ya biotech cyangwa se ubuvuzi ariko bamenye ni iki kibera mu mubiri wawe mo imbere cyangwa mu bwonko bwawe cyangwa se bumve uko wiyumva cyangwa se icyo utekereza ndetse n'icyo ushaka ariko ibi ngibi byamaze guhinduka ubu impinduka ebyiri iyo zikozwe wenda n'impinduka ya infotech ndetse n'impinduka ya biotech cyangwa se ubuvuzi mu by'inkingo icyo itugeraho ni ubushobozi bwo kwinjirira ibiremwa abantu muri bibiliya twasomye ngo dore aba bantu ni ururimi rumwe kandi n'ubwoko bumwe nimureke tunyuranye indimi zabo none aba ngaba bati ubuvuzi mu by'inkingo icyo bita bikugezaho ni ubushobozi bwo kwinjirira ubwonko n'amasano muzi bw'ikiremwa muntu kandi ngo twabonye centre
santrale y'ibyo bintu ngo ni ubushakashatsi buri kubera mu mutima wa Afrika ngo ni hehe twese ngo ni mu Rwanda ngaho ikingenzi kiri mu hamvaho kandi cyagashya ni uburyo bw'ubuvuzi mu by'inkingo kuko nibyo biguhesha uburyo bw'ipimo ndangamiterere kandi ipimo ndangamiterere ari byo bisobanura neza ubwonko bw'umuntu n'imibiri yabo hagiyemo aya masinyari y'ama device yo muri mudasobwa atesengura ibintu byaribyo kandi igihe ugize aya makuru menshi y'ibipimo ndangamiterere ndetse ufite n'amakuru y'imbaraga za mudasobwa ubu ushobora gukora uburyo bwo kumenya kuruta uko njyewe niyize ubwanjye. Abyumvise noneho twashaka kumenya ngo iyi mpinduka ya biotech cyangwa se ubuvuzi mu by'inkingo batubwiye ikora gute. Turi kuganira amagambo avuga ngo Babuloni n'u Rwanda. Turasubira nanone ku kinyamakuru. Ikinyamakuru kiratubwira ngo kuri screen yawe turasubira ku kinyamakuru ikitwa igihe twongere dusome tugire icyo dusoma. Reba nawe. Uyu bari kumugira gute nimba mubireba? Ehe, nuko rero. Reka twigendere. Ndasoma ngo ikinyamakuru inkuru yanditswe tariki 13 z'ukwa 7/2024 11:25 ku isaha yo mu Rwanda yandikwa na igize neza Jean Désiré. Kaminuza ya Birmingham iri gukora igikoresho cyo gutahura abatarahawe inkingo kizageragerezwa mu Rwanda. Ako izi ntimuwe kuri screen zanyu biriyo ya cyangwa ndi gusoma njyenyine niko handitswe namwe cyangwa ndasomye ngo kaminuza ya Birmingham ni umujyi wo mu Bwongereza ufiteyo kaminuza ukagirayo ikipe y'amaguru nge nicyo mpazi nuko kaminuza ya Birmingham iri gukora igikoresho cyo gutahura abatarahawe inkingo kizageragerezwa mu Rwanda. Bivuze ngo umuntu uraha kuri platform twari turi abantu 80 na ndetse n'abashyitsi ubwo turi mu bantu bagera wenda barenga 100 bakoze igikoresho cyo gutahura abanze kugira gutera abanze yuko hamenyekana ibibera mu bwonko bwabo. Ndasoma. Abashakashatsi bo muri kaminuza ya Birmingham bari kubaka igikoresho cyo gupima umuntu hadakoreshejwe amaraso umva nawe kizafasha gutahura niba abana bo mu gice cy'amajyepfo y'isi barakingiwe indwara ya tetanusi agakwega harebwa niba nanone barahawe izindi nkingo z'ingenzi ubwo bazaba barangije kugikora biteganyijwe ko kizageregerezwa mu Rwanda nk'igihugu kimaze guteza imbere gahunda zikingira mu Rwanda mu ndwara nyinshi. Okay. Twebwe turi kuganira amagambo avuga ngo Babuloni n'u Rwanda. Ibi bintu rero reka tubanze tubisobanure muri ubu buryo. Ibyahishuwe igice cya 18. Bumbura. Tubanze dusome Bibiliya. Noneho nze kujya mbivuga ariko noneho turi kumva ubusobanuro bwabyo. Ibyahishuwe iki cya 18 ibintu Babuloni izwiho. Ari umuntu wabasha gusoma yihuta ibyahishuwe iki cya 18 gifite 23:23 umuntu wagisoma yihuta. Reka nsome. Ndasoma njye muri nagatifu yanjye. Ibyahishuwe iki cya 18 isenywa rya Babuloni. Hanyuma mbona undi mumarayika umanutse mu ijuru afite ububasha bukomeye maze isimurikirwa n'ububengerane bw'ikuzo rye. Soma muri Bibiliya ntabwo ari apokrifa turi kugusomera. Soma muri Bibiliya yawe nta kibazo. Nuko atera hejuru mu ijwi riranguruye ati iraridutse Babuloni umurwa w'icyamamare yahindutse intaho ya Sekibi indiri ya za roho mbi zose n'iy'ibisiga byose byahumanye kandi by'ibivume kuko yuhiye amahanga yose divayi y'uburakari bukaze bw'ubuhabara bwayo abami b'isi ubwo abami n'abaperezida abami b'isi bakohoka
mu buhabara hamwe nayo kandi abacuruzi bisi bagakungahazwa n'ubukire bwayo butagira ingano. Njyewe rero ndaba mpozingi ahangaha. Tugeze ku kintu gikomeye, reka wenda mvuge wenda muri biriya mufite haranditswe ngo marayika wundi, na nyuma y'ibyo numva marayika wundi arangura ijwi rirenga aravuga ati: iraguye Babuloni wa mudugudu ukomeye wateretse amahanga yose inzoga arizo ruba ry'ubusambanyi bwayo, ihindutse icumbi ry'abanye dayimoni aharindirwa imyuka mibi n'ibisiga bibihumanye kandi byangwa. Abatunzi bisi bari batungishijwe n'ubutunzi bw'uwo mudugudu ukomeye, barangiza abami bo mu isi basindishwa n'inzoga y'iyo Babuloni yari ikomeye. Mvuze mu ncamake mu mutwe, ariko muri bibiliya aho ngaho ndikumva mubifite. Hari ikintu tubonye abatunzi bisi. Aba batunzi ngo nabo ngo batungishwaga n'ubutunzi bw'uwo mudugudu ukomeye. Turihutira ku mutunzi wa mbere, noneho tugire icyo twumva ku bijyanye n'icyo Babuloni iri gukora. Hari abantu ngo bategereje akarengane ko kuzakubitwa mahiri n'imihini, ariko bashobora kugategereza ako bakazasanga nta nubwo bakabonye, ahubwo ugasanga bagiye kubona babona ifirimbi ya nyuma iravuze, nuko karumbeti yavuga ugasanga bera baratashye, nyamara karengane kari gukorwa mu majenetikari mu buryo bwo mu maraso. Nuko reka twegere imbere, ndajya kuri uyu nguyu. Iki gitabo cyitwa Sovereign Independent. Mbere yuko ngisoma ndagira icyo nyivugaho gatoya. Kiri hehe? Sovereign Independent. Gitabo ndikumva hari narakiboherereje, muragifite. Cyitwa Sovereign Independent. Turagira ngo tugaruke kuri kiriya kintu abatunzi bisi. Se ko kingurutsera. Yes. Nakibonye. Sovereign Independence. Yego, urareba hariya kuri screen yawe, urahasanga igitabo kivuga ngo Sovereign Independent. Nuko hari icyo kivuga. Sovereign Independent. Tariki enye z'ukwezi kwa gatandatu 2011 nibwo iki gitabo cyeditinzwe. Ariko wanakireba kuri wanditse www.sovereignindependent.com. Warangiza ukabona icyo gitabo. Nuko kigura amayero ijana cyangwa se uraza guhita ubibona. Ariko ndasoma ngo the population proof frozen vaccine the zero carbon solution. Nuvuga ngo gahunda yo kugabanya abaturage binyuze mu nkingo, ariko mu kugabanya imyuka ihumanya, mu kugabanya karubone cyangwa se umwuka mubi ukagabanya ukageza kuri zero. Reba abana bacu, urebe ibintu babateye. Dore abana bari kuva amaraso mu kanwa, barimo baraboroga binyuze mu nkingo vaccine death and autism. 2007 kuva mu cya 1975 kugeza kuzamuka muri 2007. Urebe nawe ubugome. Ndagira utuntu dukeya nsomaho rero. Ngiye gusoma ngo ahangaha Bill Gates: the world today has 6.8 billion people. That's headed up to about 9 billion. Now, if you do a really great job on a new vaccine, vaccines, healthcare, reproductive health services, we lower that by perhaps 10 or 15%. Bill Gates, the kid killers gets. Wabyumvise? Aravuga ati: uyu munsi isi ifite abaturage miliyari 6 na miliyoni 800 bihutira kugera kuri miliyari 9. Ariko ubu ngubu turamutse dukoze umurimo w'akataraboneka, akataraboneka, ariko ubwo ntabwo uzi abantu bazakora umurimo w'akataraboneka, ibyaduka byo mu minsi y'imperuka,
ingingo ya 1313 iravuga ngo hazakorwa umurimo w'akataraboneka ubwo tugiye guhita tugera kuri ubuhanuzi bwa Bill Gates kuva mu cya 1976 kuzambuka kugera kuri 2007 noneho turebe iki gihamya cyanditswe mu mwuka w'abahanuzi cyitwa ibyaduka byo minsi y'imperuka ingingo ya 1313 ivuga ngo hazakorwa umurimo w'akataraboneka abanyamategeko abaganga ndetse n'abapasitoro bazaba baremereye ibyo binyoma gutegeka ubushishozi bwabo nabo ubwabo bazigarurwa n'ubusinzi bw'iby'umwuka bahinduka abashukanyi. Tubonye Babuloni ngo yasindishije abakungu, isindisha abaperezida, isindisha abakire. Uyu ni umukire wa kangahe abaheruka kureba muri statement position uyu mukire ageze ku mwanya wa kangahe mu bakungu bisi kuko dusomye muri Bibiliya ngo abakungu bisi nabo baradandabiranaga bakadandabiranwa n'ubukungu bwo mudugudu ukomeye bagatungishwa n'uwo mudugudu ngo nituramuka dukoze umurimo w'akataraboneka mu gutunganya inkingo no kongera inganda tuzagabanya abatuye isi plus 10 kugera kuri 15 uwo ni umwe ni ikishi ikishi wica abantu the kid kira Bill Gates Babuloni n'u Rwanda turi kureba muri Babuloni none turagera turandakomeza mbahe Bibiliya turagera kuri ku gice ya 18 niho tukiri ko turacyareba Babuloni n'u Rwanda umurongo wa 23 Babuloni iri kugwa no kurimbuka kwayo urumuri rw'itara ntiruzabonesha iwawe ukundi ntiruzongera kumva iwawe ijwi ry'umukwe n'umugeni kuko abacuruzi bawe bari ibikomerezwa by'isi ubupfumu bwawe bukaba bwarayobeje amahanga yose. Muri Bibiliya yawe haranditswe ngo uburozi bwawe bukaba bwarayobeje amahanga yose n'u Rwanda rurimo. Nuvuga ngo uburozi bwawe binyuze mu majenetike no guhindura ingirangingo z'abantu bikaba byarayobeje amahanga yose. Nuko kandi umurongo wa 24 kandi bakaba barasanze iwawe amaraso y'abahanuzi ayabatagatifujwe n'ayabandi bose bishwe ku isi. Iyi ni Babuloni ivugwa hagwa umuntu uri kwifatanya na Babuloni niyo tugiye ariko muri Matayo 23 noneho tuhasanga abadive tuhasanga abantu bitwa abafarisayo n'abanditsi umwami Yesu ari kubabwira ikintu gikomeye nk'icyo Babuloni iri kuvugwaho ngo nuko ngo abafarisayo n'abanditsi ngo bazagirwaho n'amaraso yose y'abahanuzi yabishwe baho w'Imana. Nuko reka naho tuhasome Matayo 23 tuhasanga umurongo nk'uyu nguyu uregwa Babuloni. Matayo 23 Yesu abuza abigishwa gukurikiza imigenzereze y'abafarisayo umurongo Yesu yababwiye abahanuzi ndetse n'abakurambere bishwe Yesu arakomeza arababwira ara umurongo wa 29 avuga ati mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona ishyano kuko mwubaka ibituro by'abahanuzi mukarimbisha inzibutso z'abakiranutsi muvuga muti iyo abatwariho mu gihe cya basogokuruza nituba twarafatanije nabo kuvusha amaraso y'abahanuzi uko niko mwihamya yuko muri abana babisha abahanuzi ngaho nimwuzuza urugero rwa basekuru banyu mwanzo kamwe mwa bana b'incira mwe muzahunga mute iteka ry'igihe nomu. Nuko rero kubw'ibyo ngiye kubatumaho abahanuzi n'abanyabwenge n'abanditsi bamwe muri bo muzabica muzababamba abandi muzabakubitira mu masinagogi yanyu muzabirukana mu bihugu byose mu midugudu yose bajyamo muhere ko mugibweho n'amaraso yose y'abakiranutsi yaviriye mu isi uhereye ku maraso yabere umukiranutsi ukageza ku maraso ya Zekariya mwene Berekiya mwiciye hagati ya hera w'urusengero y'igicaniro ndababwira ukuri yuko ibyo byose bizasohora kubica igihe pause ibyo byose ngo bizasohora kubica igihe cya ryari bizasohora kubica igihe duhagazemo ngaho rero katuri amaraso agiye kugerekwa kuri Babuloni noneho uburyo ageze mu itorero ry'Imana uburyo kibi bintu bigiye kurengurizwa ku itorero ry'Imana ibyanditswe ni ukuvuga ngo tugiye kubumbura igitabo cy'ibyaduka turebe ingingo ya 96 turebe ibi bintu aho bigiye guhurira n'itorero ry'Imana turi kwirebera amagambo avuga ngo
Babuloni n'u Rwanda. Sunday Talk uyu munsi iraza gutinda mbaye mbateguje itindeho gatoya nuko kubera impamvu ari nayo ya nyuma nubwo n'izindi zitagiye zitworohera kubahiriza igihe tuba twatanze ariko iyo tubaye tubibateguje muri ihangana tubanze tumenye ibyiri banga ingingo ya 96 imbere kuri screen yawe iravuga ngo turasoma 96 kuri screen yawe haravuga ngo 98 haranditswe ngo aha turahabona ko itorero ubuturo bw'Uwiteka ari ryo ryabaye irya mbere ubuturo bw'Uwiteka n'abadivantiste munsi wa 7 turabyemeranya niho bafite ubuturo bwera aha turahabona ko rero itorero ubuturo bw'Uwiteka ari ryo ryabaye irya mbere mu kunyweshwa ku gikombe cy'umujinya w'Imana abakuru b'itorero mureze cyari gice cyake n'umurongo wa 6 ari nabimana yari yarahaye umucyo mwinshi kandi bakaba bari bahagaze nk'abarinzi b'inyungu z'iby'umwuka z'ubwoko bw'Imana bagambaniye ibyiringiro byabo babyumvise babigambaniye ryari mu burozi bwa Babuloni ubu hano tuhafite kuri no kuri platform abantu benshi batewe ibirozi bitewe no kwizera iby'abakuru b'itorero bababwiye usibye ko niringira ngiye n'umutima wanjye wose ko abari kwihana bakicisha bugufi bakaza imbere y'Imana yuko Imana izabagirira neza ariko abinangiye ubwo nyina binangiye muri yemeza kuzirwariza reka nkomeze mbaye ibihamya by'uko Babuloni hari ibintu bitanu ikoresha intambara eshanu ikoresha geri yitwa bacteriologique cyangwa se kwica abantu ikoresheje inkingo guteza indwara yarangiza ikagarukana igisubizo nk'umuti wo kuvura iyo ndwara ariko itari indwara igiye kubaha ahubwo ari umuti nk'uko turi kubireba ari uburozi igiye kubaha geri yitwa ekonomike cyangwa se intambara y'ubukungu niyo ntambara ya kabiri ni ukugusha ubukungu bakagarukana igisubizo cy'uburyo ubukungu bwazahuka nyamara aribo babugushije intambara ya gatatu yitwa geri konvensiyoneri cyangwa se intambara yo kuganira bakaza bakuzaniye amafaranga nk'uko natwe bajya bayaduhendahendesha ubwenge ariko Daniel yarabashubije ngo impano zanyu muzigumanire na Petero yarashubije ngo fani feza zawe impano y'Imana nigurwa izahabu cyangwa ifeza nuko tubona yuko na Elisa yabwiye Gehazi ati mbese iki ni igihe cyo kurarikira ubutunzi n'ifeza karumbeti igiye kuvuga batunguwe batahe none iki ni igihe cyo kurarikira ubutunzi n'ifeza tuzarya dukeya turyame kare turakomeza tuguhe ibihamya nzi neza ko hari abantu barakomeza kubona ubugome bwa Babuloni kugeza tugeze ku musozo kuko turaza gusoza twabonye aho Babuloni ihurira n'u Rwanda nyirizina ubu noneho tugiye kwinjira mu gihugu cyitwa u Rwanda muriteguye gutega amatwi icya kane ni geri yitwa financiere geri yitwa financiere rero ni intambara yo gushyiraho ifaranga rimwe rero bashyiraho ifaranga rimwe bagendereye iki Elena White yanditse iki ku ifaranga rimwe mu cya 1888 ifaranga rimwe ryatangajwe ryakoze iki ko ryari igikoresho cy'umwanzi Satani yari agiye gukoresha kugira ngo arimbure abantu icyo Elena White yabivuzeho mwiyerekwa yagize yaravuze ngo mwiyerekwa iryiri faranga ryagaragariye imbere yanjye ntabwo ari umugambi w'Imana ahubwo bizarangirira ifaranga ribaye igikoresho cy'umwanzi CBD ni CBDC CBDC mbese CBDC twayivugaho byinshi ntabwo muyizi iyo ni geri financiere ndikumva byinshi murabizi noneho iya nyuma niyo geri yitwa militaire cyangwa se military war ni ukuvuga ngo noneho ibyo byose byanze ni intambara y'amasasu ibyahishuye igice cya 9 hafi aho ngaho imanda ya 6 ivuga abamarayika babohe ku ruzi w'Ufurate barekuwe ni ukuvuga ngo ibyahishuwe Daniel igice cya 11 hatangiye gusohora neza nyirizina ni uko intambara zizaba zagize zite zarekuwe noneho intambara zigiye no kurekurwa rero ariko twebwe turakirebera ngo Babuloni n'u Rwanda noneho murabyumvise reka noneho tugere ku gihugu cyitwa u Rwanda nyirizina mutega amatwi ndakwinginze fungura amatwi yawe uyafungure kuko ndajya mvuga nihuta ubanze kurugutura amatwi tujyane ibi bintu ubyumve neza
ubwo nari mu gihugu cya kimwe nari ndimo nirebera kuri televiziyo ndahantu numva nagize icyaka ndi gufata akantu kica icyaka nuko nkubisa amaso kuri televiziyo narebaga nakubitanye n'iki kintu icyo Babuloni yakoraga ni igiki icyo kintu ni igiki ndagira ngo gishyire kuri screen yawe niki ndasoma nabibonye kuri televiziyo ndafotora haravuga ngo Uganda live stream NBC TV live stream ndakomeza ngo yee ndegeze imbere gato urebe hano havuze ngo Germany's foreign minister Annalena Baerbock says Berlin will do its utmost to support vaccine production in Africa wabyumvise ministry wa Berlin ari bwose mu Budage yego ndatekereza ko ari mu Budage Berlin mu Budage yego yavuze Ubudage buzakora igishoboka cyose butera inkunga ikorwa ry'inkingo muri Afrika umva nawe ariko arakomeza ati nafotoye utuntu tubiri arakomeza ngo nuko the mains based company BioNTech twamaze kumva icyo bivuze uburyo bwo kugera mu bwonko bw'abantu plan to make messenger RNA based vaccines for the continent at its plant in the Rwandan capital Kigali start next year. What? Nuko aravuga ngo the means aravuga ngo ikigo cya BioNTech cyangwa se ubuvuzi mu by'inkingo nimvuga BioNTech uhite wumva nyine bioweapon bivuze intwaro kirimbuzi itari intwaro y'imbunda itari intwaro ya burende ahubwo intwaro yica abantu benshi uhite wumva muri za ntambara eshanu mvuze abajezuiti bakoresha Babuloni nako ikoresha none uhite wumva ikitwa bioweapon cyangwa se ya ntambara twavuze ya mbere ivuga gel bacteriologic mu kumara abantu nuko plan to make a messenger RNA, mRNA, based vaccine for the continent at its plant in the Rwanda capital Kigali start next year. Noneho bati aha iki twenda twagiranya na nasari cyangwa se plant aho bashyize ibundi plant ni igihingwa aho bashyize igihingwa cyangwa se pipinyeri ni mu mujyi wa Kigali ngo biringiye ko rero uruganda rwabo ruratangira gukora mu mwaka uri imbere hano hari muri 2023 its aims intego yayo to produce vaccines against malaria and tuberculosis according to the WHO 94% of the 249 million malaria cases in 2022 were registered in the continent. The EU as a global GET project will help pay for enhanced vaccine capacity with 1.2 euro billion by 2027. Ariko muri kubyumva nuko reka nze mwuvugamo gatoya ngo intego yayo ni ugutunganya inkingo za malaria niza igitunu ndetse OMS yo ivuga ko igiye gutanga ivuga ko miliyoni 249 z'abarwaye malaria aribo babonetse mu mwaka wa 2022 the EU as global gateway project will help pay the nuko ndavuga nti nuko EU cyangwa se European Union bivuze ubumwe bw'uburayi ebwo buzakomeza gutera inkunga ya miliyari imwe na miliyoni 200 kugeza mu mwaka wa 2027 ubwo turomonde kadawoti turomonde kadavre of which some ndetse muri ubumwe bw'uburayi igiteranyo cy'amayero miliyari 550 will come from Germany miliyari muri aya ngaya zava mu burayi miliyari 550 zizakomoka mu burayi mu Budage ngo ariko ngo bijye muri kapitali hehe mu Rwanda turi kuganira amagambo avuga ngo u Rwanda na Babuloni bioweapon twabonye reka twihutire muri Bibiliya ibyahishuwe ibyahishuwe igice cya 18 n'ubundi no turaguma hari ikintu kitwa Babuloni ariko turi kuyirebera mu mucyo w'u Rwanda noneho turebe ndasoma umurongo uheruka
umurongo wa 13 turasanga ikintu kitwa ubucuruzi bw'abantu 13 haranditse ngo umurongo wa 11 reka bari homera nabatunzi bo mwisi nabo bazawurira babubarogere kuko ari na uzaba akigura urutundo rwabo ari na zahabu cyangwa ifeza ari na mabuye y'igiciro cyinshi n'imaragarita n'imyenda ibitare myiza n'imyenda y'imihengeri na hariri n'imyenda y'imihemba n'ibiti byose by'imibavu n'ibiti byose byaremwe mu mahembe y'inzovu n'ibintu byose byabajwe mu biti by'igiciro cyinshi cyane nibyacuzwe mu miringa nibyacuzwe mu cyuma nibyaremwe mwibuye byitwa marimari umurongo wa 13 na mudarasini nibinzari nimibavu namavuta meza namadahano nicyome ninzoga namavuta ya erayo nifu yingenzi namasaka ninka ninama namafarashi namagare nimibiri y'abantu n'ubugingo bwabo pose ngo nimibiri y'abantu ngo nikira imibiri y'abantu iracuruzwa muri Babuloni n'ubugingo bwabo imibiri banze wumve hari imibiri y'abantu yaragambaniwe cyane ku isi yose ariko by'umwihariko abaturage bahe twese muri kapitali hari kapitali yiba kugambaniwa ku imibiri y'abantu n'ubugingo bwabo bucuruzwa ngo ni hehe Capital ndongera nsome ku kinyamakuru niho bari kubivuga ngo Rwanda Capital Kigali start next what next year urabyumva aha gwa kwa baburonire reka ngaruke ibi ngibi iyi video nayo mwongere muyirebe nubwo muwa musanzwe muyifite ariko ndaza kuba umwanya tuvuge ariko mwamaze kumva iki kintu neza uru ruganda n'urwiki umva nawe uyu munsi turi hano twakira ibigize uruganda rugendanwa rwimutse noneho rugiye gukorera ingingo zitandukanye hano mu Rwanda ni ikintu gikomeye kigaragaza uruhare rw'igihugu cyacu kuzana cyangwa gukorana n'abashakashatsi kugira ngo byagaragara ko bidashoboka ku isi biba byashoboka hano ku mugabane wacu wa Afurika navuga ko ni nabwo bwa mbere ikintu nk'iki uruganda nk'urunguru rukora inkingo zishingiye kuri mRNA rugeze kuri uyu mugabane wacu wa Afurika rugiye gukora wabibonye hariya mRNA yo tuvuze mRNA ejo Dr. Makara yaratubwiye ngo messenger RNA ngo plus 94 muri leta z'umwe za Amerika z'abatewe messenger RNA ni kode y'ingirabuzima fatizo ya spike protein ariko muri kubyumva iyo kode ni kangahe kambaza abanyamerika bari hano kode yawe ni kangahe harya muri bibiliya ni ahantu hari kode nagira ngo mbaze muri bibiliya ni ahantu hari kode reka mbanze mbaha amateka y'ababuloni mugati hari ahantu hari imibare igomba guhabwa abantu mu byahishu cya 13 umurongo wa 18 haranditswe ngo ufite ubwenge bari uwo mubare kuko ari umubare w'umwana w'umuntu abenshi kode barazifite ku gakaratasi ariko nuyita ku gakaratasi batubwiye yuko ushobora no gutunga kuri QR code yawe ku kiganza nuko ya code yawe ukahita uyibuka none messenger RNA ngo byanyuze muri messenger RNA baratubwiye ngo ni spike protein Dr. Peter Makara amateka y'ababuloni gatoya ikinizwiho rero kugira ngo tuze kugera mu biri kubera mu Rwanda noneho tumenye ibyahishu gice cya 13 neza mu rwandiko rw'ibyo ku ngoma z'abami haba mu rwambere rw'abami n'ibyo ku ngoma z'abami tuhasanga ikintu Babuloni yakoze ikintu Babuloni yakoze nuko Babuloni niyo yahanye ubwoko bw'Imana bwari bwarigometse Nebukadinezari yanyaze Babuloni ariko mu bantu yanyaze nuko yanyaze ku ngoma y'umwami Sedekiya niwe wari uyoboye bari bafite umuhanuzi witwa Yeremiya arababwira tumva rero Imana yavuze ngo nimwemere mujyi Babuloni babanyage ku neza kubera yuko nimwemera nta muntu n'umwe uzavusha amaraso icyo bazakora ni ukubanyaga ariko mu buhanuzi Imana yamaye yanyeretse ko mu byumwe 70 hazongera gutanga itegeko ryo gutaha nimwemere mugende neza Sedekiya ngo aravuga ngo nimureke ngo mbaze abantu
Hezekiya ajya kubaza ati ariko ibintu Yeremiya avuze umuhanuzi ngo tugende ngo Babiloni tunyage ati oya turi ubwoko bwatoranijwe ishyanga ryera abandi Imana yaronse ikabakura mu mwijima wapi wapi Imana iratwemera have have Yeremiya yitegereje ibintu Imana yari yamweretse ukuntu bazabakata amajosi yitegereje ukuntu bazabanogora amaso yitegereje ukuntu bazabagira imbohe aricara yandika igitabo cyitwa Amaganya ya Yeremiya Yeremiya igice cya 8 umurongo waho wa 16 hari urahasanga Yeremiya ari kwandika igitabo n'uwa 31 n'uwa 28 arira avuga ati icyama umutwe wanjye ukabiri baryamazi icyaba amaso yanjye akabisoko yamarira nkaririra abantu bibigo ryitubana hano muri Yerusalemu abantu batumva kuko abantu banjye barimbutse bazize kutagira ubwenge nuko Yeremiya yanditse arangije yandika mu bitabo yanditse ahita yandika igitabo cyitwa Amaganya ya Yeremiya yabwiraga abantu ngo reka ajye kugisha inama abantu yarangiza no mu gitabo cy'abahanuzi n'abami arimo igice cyitwa Yeremiya uraza gusanga ukuntu Yeremiya yari yaragowe umuhanuzi warebaga ibintu bizababaho bidateye kabiri nuko Nebukadinezari yaraje afata babana bacamazosi afata babantu ahantu bavuga ngo turi ubwoko bwatoranijwe mu rusengero arabakatagura arangije afata wa mwami witwa Sedekiya amuzirika amaguru n'amoko amujyana ari imbohe ariko amujyana we yabanje kumunogora amaso bwa buhanuzi Yeremiya bwose yababwiye burabanza burasohora umurongo ku murongo mubanyazwe rero hari harimo abayuda bitwa ba Esteri hari harimo abamorodekayi hari harimo ba Danieli hari harimo abasore batatu mu kibaya cya Dura tubona ba Saduraka na Meshake na Bedenego ariko mu bantu banyazwe harimo umusore utangaje witwa Danieli wanyazwe akajyanwa ari imbohe yanyazwe ariko aragenda yikoreye ibitabo aravuga ati reka ibi bintu ntabwo bishoboka ibitabo arabyikorera ajyanwa i Babuloni ariko yikoreye imizingo arangije asomye ya mizingo yabonye ki Danieli gice cya 9 hagira umuntu ugera muri Danieli gice cya 9 umurongo wa 2 ahasome Danieli igice cya 9 umurongo wa 2 nta munura yego soma umurongo wa 2 ehe aravuga ngo muri uwo mwaka wa mbere wo ku ngoma ye jyewe Danieli nasomye ibitabo bisobanurira umubare w'imyaka i Yerusalemu hazamara hashenywe ko ari imyaka 70 byavuzwe n'ijambo ry'Uwiteka mu kanwa k'umuhanuzi Yeremiya okay arakoze cyane mushiki wacu Rusi ni uvuga ngo ibi bintu Yeremiya yari yarabahanuriye Danieli yarabifashe bya bitabahita byikorera abijyana i Babuloni noneho akajya asoma ageze mu gice cya 8 cya Danieli arangije abona ibijyanye n'iherezo ry'imyaka 2300 ariko ageze mu gice cya 9 cy'ibyo Yeremiya yari yarahanuye ababwira ko nihashira imyaka 70 bazongera bagataha Danieli abaguye kuri icyo gice ntabwo ibi bitabo byabaga i Babuloni Danieli niwe wabijyanye niwe watwaye ibi bitabo nuko amaze kubona ibyo Babuloni yakoze nabo nuko yabanje guhindura amazina y'aba bantu tangira kubinjira muri genetike nuko rero iyo hongera kuvuga Babuloni habaho Babuloni yo mu mateka hakabaho Babuloni nk'igihugu hakongera kubaho Babuloni ibyahanuwe kugwa kwa Babuloni kuzuzura byagenze gute kugwa kwa Babuloni kuzuzura igihe Babuloni zakora ikintu kimwe gusa ikintu cyitwa kongera guhuza abantu ngo bavuga ururimi rumwe ubwo haba mu by'Imana bavuga ururimi rumwe haba mu by'amajenetike bavuga ururimi baba bafite amaraso amwe iki kintu kivugwa yuko kugwa kwa Babuloni kuzaba kuzuye biboneka mu byahishu gice ya 14 umurongo wa 7 n'uwa 8 ubutumwa bwa marayika wa 2 none rero marayika wundi we azaza ryari nuko reka twegere imbere turongera twitegereze uru ruganda ibyo ruri gukora hari ikintu Babuloni yakoze ikintu nshaka kumenya kimwe cya nyuma na nyuma nuko ikintu cyitwa gusenya urusengero kwigana amagambo avuga ngo Babuloni n'u Rwanda gusenya iki kimwe cyanyuma na nyuma ngiye kukubwira Imana ikavuga tumva rero ikintu cyitwa gusenya insengero zigomba gusenywa mu Rwanda ndebe nawe insengero zigomba gusenywa mu Rwanda murabyibuka kana byo mbibereka insengero ntabwo ari zigomba gukinga ubu ngubaho bigeze
ahubwo nizigomba gusenywa. Cyari kiganira amagambo avuga ngo Babuloni n'u Rwanda. Umuntu umwe nazimye mikrofone ndi numva icanye. Reka ngacane ndi kubona ko atari kunyorohera gufunguka, ngasomere hano. Okay, ndi kubona kanze gufunguka, ariko murabizi ko hari ikintu kiri gukorwa mu Rwanda cyo gusenya insengero. Ariko mu manyanga akomeye cyane ateye ubwoba, bari gukoresha ngo ni insengero zitujuje ibisabwa. Ngo ni insengero ngo zitari umurinda nkuba. None ndabaza ikibazo. Inkuba zikubita abasenga ntabwo zikubita banywa amacupa. Inkuba zikubita abasenga ntizikubita bari mu isoko. Babuloni twasomye ngo abami bo mu isi n'aba perezida. Ariko twiboneye ikintu kimwe Babuloni yakoze cyitwa igomba gukora cyitwa kunga madini. Reka rero tubanze ibi bintu nabyo tubyumve neza. Barabanje batubwira iki kintu. Undebere nawe ngiriya tuongere tunyarukire ku kinyamakuru. Kuri screen yawe haranditswe ngo iyo umuntu ni kuri Radio Flash, iyo umuntu adafite uruhushya rwo gutwara perime afite imodoka ashaka umushoferi. Umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere LGB abwira abashumba bo mu matorero n'amadini batagira impamyabumenyi diplome, abibukije ko imyaka 5 y'itegeko bahawe ngo bige yarangiye kuwa 9 uyu mwaka, asaba kuryubahiriza bakarekura inkoni y'ubushumba leta itaraza ngo ibishyire mu bikorwa. Iriya jambo ngo ibishyire mu bikorwa uribika ahantu ndaje noneho nkireho perezida wacu ari kuvuga ngo inyigisho za papa tuzishyire mu ngiro. Hari ikibazo kimwe nshaka ko utekerezaho. Ibi bintu bavuze ngo imyaka 5 bayihawe ryari? Iyi myaka 5 bayihawe ryari kugeza ubwo bavuze ngo ya myaka 5 yageze, none bakaba badutegetswe kutabishyira mu ngiro gusa, ahubwo noneho bakaba bategetse kubisenya. Ariko muzo bagiye gusenya hakaba harimo n'insengero z'abaheburayo. Umve nawe. Ndetse za mbere batangiye no kuzirimagura. Nuko urakurikira kuri radio BBC. Urakurikira hariya. Inama nshingamateka y'u Rwanda yaraye yemeje ko kubwiganze bunini itegeko risaba abantu bigisha iyobokamana kuba barabyize kugeza ku rwego rwa kaminuza. Iri tegeko ryerekeye kandi imiryango ishingiye ku kwemera muri rusange, riranategeka amadini kugaragaza imfashanyo ahabwa zaba zivuye imbere mu gihugu canke hanze yacu. Bamwe mu banyamadini basanga iri tegeko rikabije birenze, kuko arabigisha kubera ari impano, mu gihe abandi basanga iyobokamana ari ubumenyi bwigwa, bityo bagashigikira ko bagomba kuba bafise igihamya yuko bavyize. Inkuru tuyibaze Jean Claude Mwambutsa i Kigali. Ingingo 50 zigize iri tegeko yakunze kugarukaho cyane ni ya 20 itegeka ko uwigisha ijambo ry'Imana agomba kuba yarabyize ku rwego rwa kaminuza. Ni ingingo itaravuzweho rumwe, bamwe basanga leta yarakabije kwinjira cyane mu birebana n'amadini, hari abasanga iyobokamana ari ubumenyi. Barakoze hariya bamwambutsa, nabo Imana ibafashe bazabona intambara ikomeye, nitumenye iyo bari tuzayibashyira. Ariko rero hari ikintu tubonye Babuloni izwiho. Icya mbere yasenye urusengero rw'itorero ry'Imana, icya kabiri uburozi bwayo mu guhindura genetike amahanga yose yayobejwe n'uburozi bwa Babuloni. Nibyo rwose, amahanga yose yayobejwe n'uburozi bwa Babuloni, ubwo ngo ibihugu byose byayobejwe n'uburozi bwa Babuloni. Ariko noneho ubu burozi bugiye kuza, mumbabarire gatoya aho ngaho, ubu burozi bwaje bwo bufite umwihariko wabwo, ku buryo ibyo Danieli yeretswe akarabirana abantu tutongeye ibihe byo gusenga, abantu turamutse tutongeye kwibaza ibyo kwihana byacu nimba bimeze neza, twaza gusanga natwe imibiri yacu yaragoswe kandi tugasanga imibiri yacu yarafashwe bunyago. Umva nawe, reka twongere tugaruka ahantu naho dusomeho gatoya.
uyu munsi ko ndabatembereza cyane kuri Kigali Today. Kuri Kigali Today. Okay. Reba ko kuri screen yawe biri kumo biraboneka. Nimba internet yanjye itagize ikibazo. Okay. Ese muri kwabona kuri screen zanyura hari kintu muri kubasha kubona? Nta kintu kiri. Kiriho. Ntacyo. Reka twigire hano ndi kubona bari ku nimba internet yanjye itagize ikibazo sindamenya ikibazo kihari. Nari ngize kugira icyo mbereka. Oya nanjye byanze ntabwo biri kuza ariko ndaza kujya aho biri bukundire. Reka twiyegerere imbere tujye ahangaha tujye ahangaha gatoya ubundi tujye noneho ku rwiyunge rw'amadini. Yego tujya ku rwiyunge rw'amadini noneho turebe icyo mu Rwanda Babuloni cyanyuma igiye kuhakora. Noneho umva nanjye ngo Babuloni cyanyuma igiye kuhakora ubundi ibintu bikaba bibaye sefini sefini. Ibi murabyibuka ndatekereza ko mubyibuka rwose icyorezo gishyashya n'uburyo biteguye kuduhangayikisha ngicyo nacyo kiri mu nzira kiraje dore uburyo u Rwanda rwiteguye. Perezida Masisi, Deputy Prime Minister Justice Majara, Depite ndetse na Minisitiri w'Intebe Justice Majara Barroso, inshuti yanjye Joseph Alonso, and my sister Sania, ndetse na mushiki wanjye Sania, baminisitiri namwe banyacyubahiro namwe inshuti bavandimwe, ndashimira Gavi and the African Union Ufaransa ndetse na Afurika Zunze Ubumwe kwakira iyi nama y'ingenzi. The participation of President Macron, umukora kudasanzwe kwa Macron na Kagame, Masisi na Dorfai, ndetse na Chere Faki byerekana ko bajya bakorera hamwe mu mbaraga zidasanzwe mu kurinda binyuze mu mbaraga z'inkingo. Murakoze cyane. Nihangane ngiye ndi kubona ibintu byose hano byahagaze. Ntabwo nzi impamvu. Ubwo ngiye gukoresha ibitabo gusa, ngiye gusoma ibitabo noneho nsingire n'umusozo. Ibihamya ndi kubona byikupye ntabwo nzi icyo ntabwo nzi ikosa rya naba nakoze rituma byihagarara. Bo nari ngeze kuri Babuloni. Ikintu cya mbere tuyibonyeho, Babuloni iri kwicisha abantu, iri kutwicisha uburozi. Ikindi cya kabiri ni ugucuruza imibiri y'abantu ndetse n'ubugingo bwabo. Ni ukuvuga ngo ugomba kumenya ko ubugingo bwawe bwashyizwe ku iseta kugira ngo bugurwe mu cyorezo kigiye kuza hano imbere. Tugomba kuba twamaze kwisuzumisha amahame y'ijambo ry'Imana kugira ngo imibiri yacu itaza gufatwa bunyago, kuko ikigiye kuza gitandukanye n'uko icya mbere cyaje. Kuko ikigiye kuza cyo kigiye kuza intore zihamiriza, abambaye umuyogi bahamiriza, ariko abambaye gitore aribo bagaragara uko bitwaye. Noneho rero hari ikintu amanyanga ya nyuma na nyuma ya mbere Babuloni ikoresha tugiye gushyira ku karubanda. Hari ikintu cyanditswe muri iki gitabo. Ibintu n'ibinyangira ariko biraba bimemukiye ko naringeze ahantu hari gucamo neza. Babuloni ibyaduka byo mu minsi y'imperuka ingingo. Hari umuntu ufite igitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka nakabashe yarinze ariko nge ndabona bitari gukunda. Ugifite adusomere ingingo ya 718. Ugifite na adusomere ingingo ya 718. Ninde witeguye gusoma? Ngaho dusomere twumve.
iravuga ngo ugakwa Babuloni kurarangira igihe cyose bizaba bikaso kandi ubumwe itore itaragerwaho ku Kristo Kosti nabwo kugwa ibyo hinduka bizagenda bibaho buhoro kandi buhora kuzwi kuwe na kane umurongo w'umunani uracyari mu gihe kizaza. Ehe arakoze cyane Kananura Viateur ngira ngo naho ntabwo tubashije kumva neza ariko ndatekereza yuko nimba ari njye ufite ikibazo ntabwo ndabisobanukirwa ariko bavuze ko kugwa kwa Babuloni kuzabaho ryari kuzabaho igihe azaba habonetse nuvuga ngo marayika wa kabiri pardon. Ese muri kunyumva neza ra? Murakoze hano sinzi impamvu sinzi uko byagenze sinzi uko Babuloni yabigenje ariko turabiganira tubirangize nihangane tugaruka kuri iki kintu turebe ko tukirangiza tugere ku musozo wacyo nibwo turaba tugize amahirwe. Perezida Kagame ndasoma kuri leta tariki 20 z'ukwa gatandatu 2020 ejo bundi mu Burayi ari mu Bufaransa. Perezida Kagame yagaragaje ko uburyo COVID yerekanye ubusumbane bukomeye hagati y'ibihugu. Ubwo ndi kuvuga ngarutse kuri bwa burozi bwa Babuloni n'uburyo yafashe amahanga yose kayayobya nuko abami bo mwisi bose bakayobywa n'uburozi bwa Babuloni. Ayo bavuza abami bavuza aba president. Nuko rero bari muri inama muri protégeo la notre avenir murabibona hariya muri background hariya bahagaze noneho ngiye ngiye gusoma kuri Kigali Today. Perezida Paul Kagame yagaragaje ko icyorezo cya COVID-19 cyerekanye ubusumbane bukomeye hagati y'ibihugu byateye imbere n'ibiri munsi mu nzira y'amajyambere by'umwihariko mu kubona inkingo n'ubundi buryo bw'uburinzi bivuze mu kubona ubundi buryo bw'uburozi bwa Babuloni. Nuko arakomeza aravuga ati Perezida Kagame yitabiriye inama ku gukora inkingo ihuza Ubufaransa na Afurika yunze ubumwe. Perezida Kagame kuri uyu wa kane tariki 20 Kamena 2024 nibwo yageze i Cahiers d'Orsay mu mujyi wa Paris aho yitabiriye inama ku gukora inkingo ihuza Ubufaransa na Afurika zunze ubumwe. Mu butumwa yatangiye aha i Paris mu Bufaransa ahateraniye inama yiga ku gukora inkingo, Perezida Kagame yagaragaje uburyo icyorezo cya COVID cyahitanye ubuzima bw'abantu ariko kinagaragaza ko ibihugu bifite ubusumbane hagati yabyo. Ati icyorezo cya COVID-19 cyahitanye ubuzima bw'abamiliyoni kigaragaza uburyo ariyo ubwo mbuzaho naringeze icyorezo cya COVID cyahitanye ubuzima bwa miliyoni kigaragaza uburyo bushya bw'ubusumbane hagati y'isi yateye imbere n'iri mu nzira y'amajyambere. Wibuka ibyo mu byo twasomye mu itangiriro umwe yuko ko azahora ari umukoloni w'abanyaburayi agahora ari umukoloni w'abanyaziya niko twasomye kubera umuvumo Afurika ivumye. Nuko rero iyi ni inama ya Afurika zunze ubumwe ariko yabereye mu Burayi. Virus naho yagiye naho yigeze virus ntabwo yigeze isiga igihugu na kimwe kitagizweho ingaruka. Iti ati iyi virusi ntabwo yigeze isiga igihugu na kimwe kitagizweho n'ingaruka ariko kubona inkingo n'ibyifashishwa mu buvuzi ku gihe byari birimo ingorane n'ubusumbane. Ubusumbane nibwo bwatumye Afurika yicara hamwe isanga umuti urambye ari ugutangiza gahunda yo gukorera inkingo kuri uyu mugabane. Muri capital harya twabonyemo muri capital ni hehe turaza kubibona neza. Nuko
umukuru w'igihugu yatanze urugero ku Rwanda ko hari ibyo igihugu kimaze kugeraho muri gahunda yo gukora uburozi, aho yagaragaje mu kwezi k'Ukuboza 2023 ikigo BioNTech. Umve, yagaragarije BioNTech. BioNTech twabonye icyo ari cyo cyo mu Budage cyafunguye igice cya mbere kizaba kigize uruganda rwacyo ruzakorera inkingo mu Rwanda, kubera ko twabonye ko ngo Abanyarwanda nta kintu bafite mu mibiri yabo. Ati ni intambwe yo kwishimira cyane ko usanga Abanyafurika bari imbere mu bikorwa byose bya BioNTech mu Rwanda. Umva nawe, Perezida Kagame yagaragaje ko uyu mushinga n'indi iri gutegurwa itazibanda gukora inkingo zisanzwe, ahubwo izashyira imbaraga mu nkingo nshya kandi zikorwa hifashishijwe ikoranabuhanga rihambaye. Pause, pause, pause. Can you imagine? Ibyo nsoma namwe nibyo muri gusoma hariya? Aho namwe mundebere. Ati, intego yagutse dukwiriye guhanga amaso ni ugukora inkingo n'imiti bishya byibanda ku byorezo by'Abanyafurika kandi hakoreshejwe ikoranabuhanga rigezweho. Perezida Kagame yashimye ko nyuma yo kurangira kw'iki cyorezo, abantu batigeze birara ngo bahagarike iyi gahunda yo gukora inkingo zo guhangana n'ibyorezo. Ariko brainwash, umva kudusiba ubwonko rero. Inkingo zo guhangana n'ibyorezo, ibihe byorezo? Hagakorwa inkingo mbere y'indwara. Harya ushobora kwivuza kugira ngo utazarwara, ukanywa umuti kugira ngo utazarwara? Ibyo bintu bibaho? Wamenya wivuza iyihe ndwara? Ntabwo bishoboka. Ubwo rero twe turacyari kureba muri Bibiliya ngo abayobozi abaperezida bayobejwe n'uburozi bwa Babuloni barangize ngo bacuruza ubuzima bw'abaturage n'ubugingo bwabo. Ibyahishuwe igice cya cumi n'umunani umurongo wa 13 niho turi kubisoma. Uburozi bwa Babuloni ku murongo wa 23 ni uko ngo amaraso y'abahanuzi ndetse n'ay'abahowe Imana niho yabonetse. Ariko tuza gusanga ikibazo cy'abadive tugiye guhita tugeraho mu mpuzamadini, ubundi tugahita tunsa naho dushojeje iki kiganiro cyacu noneho tukajya muri talk. Ati kubwibyo ndashaka gushimira Ubufaransa, umuryango wa Afrika Zunze Ubumwe ndetse na Gavi cyangwa se kubwo gutegura iyi nama n'ibikorwa bizayikurikira. Perezida Kagame yashimangiye ko ikoranabuhanga rigezweho ry'ubwenge bw'ubukorano ari ryo rikwiriye gukoreshwa muri iyi gahunda yo gukora inkingo. Ntabwo inkingo zizakorwa n'abantu bazi uburwayi bw'indwara, ahubwo inkingo zizakorwa n'ikoranabuhanga. Bavuze ngo ariko twumve kabiri. Ati izindi nkingo n'imiti bikwiriye kuvumburwa, kunozwa no gukorerwa muri Afurika mu buryo buhendutse kandi mu bufatanye n'abafatanyabikorwa bacu ku isi. Yashimiye iyi gahunda ya Africa Vaccine Manufacturing Accelerator cyangwa se AVMA kandi yizeza ko u Rwanda ruzayitera inkunga. Nuko rero turaza kureba iki kintu, ariko turagenda tunihuta tugere ku gikorwa cya nyuma cya Babuloni. Kananura ahantu yadusomeye ntabwo twahumvise neza, araza kongera dusomere. Ariko muri iyi nama murabizi iri jwi ntabwo ari ubwa mbere muryumvise. Barakomeza bagira bati u Rwanda ruriteguye ku cyorezo kigiye kuza, ariko turacyari kureba amagambo avuga ngo u Rwanda na Babuloni. Ngaho na Perezida Masisi, Deputy Prime Minister Justice Majara, Depite ndetse na Minisitiri w'Intebe Justice Majara, Barroso, inshuti yanjye Joseph Barroso, and my sister Sania, ndetse na mushiki wanjye Sania, ministers, ba ministri namwe banyacyubahiro, namwe nshuti bavandimwe, ndashimira Gavi and the African Union, Ufaransa ndetse na Afurika Zunze Ubumwe kwakira iyi nama y'ingenzi. The participation of Presidents Macron, umukora kudasanzwe kwa Macron na Kagame na Masisi na Dorfai ndetse na Chere Faki byerekana ko bajya bakorera hamwe mu mbaraga zidasanzwe mu kurinda binyuze mu mbaraga z'inkingo. Murakoze cyane gutera inkunga Gavi. As many speakers have said today, uko abantu benshi babivuze uyu munsi, COVID-19 pandemic, icyorezo cya COVID-19 cyashyize ahagaragara kandi cyongera uburemere by'uko ibyaha byinshi ari byo ntandaro y'impinduka zidasanzwe ziri kutubaho uyu munsi. Nta kintu cyiza ndetse gitunganye gishobora kuruta uburyo bwihuse bwo gushyikiriza abantu inkingo
cyangwa se izindi ngamba zikomeye mu by'ubuvuzi mbere mbere y'icyorezo twishyize hamwe n'ubuyobozi n'inkunga ya Perezida Macron Gavi ndetse na OMS dushyira imbaraga mu ngingo bitworohereza uburyo bwo kuzihutisha ngo zigere ku bantu twese twishyize hamwe twanyanyagije inkingo mu bihugu birenga 246 kandi mu buryo bw'ikigereranyo bwakijije miliyoni 2,700,000 z'ubuzima bw'abantu uburyo bwa COVAX cyangwa se COVID vaccines bwadufashije kwihutira kugera ku bihugu biri mu nzira y'amajyambere mu buryo butari busanzwe ariko nabwo ntibwihutaga mu buryo buhagije hari ugutinda no gutindiganya kwagiye kubaho mu kugera muri ibyo bihugu kugeza ubwo byarinze n'ubwo ubuzima bw'abantu buhasigara rero ntabwo dushobora kwemera ikintu nk'icyo ko cyongera kutubaho kandi bigiye kuba mu gihe gikurikiyeho amateka ari kutwereka yuko icyorezo kigiye gukurikiraho ikibazo ni ryari ntabwo ari niba iyo akaba ari nayo mpamvu abashinzwe iby'ubuzima mu bihugu birenga 194 muri OMS bateraniye aha ngaha kugira ngo barebere hamwe ibijyanye no kwitegura icyorezo gikurikiyeho no gufatira ingamba hamwe hashyirweho uburinganire bwo kwihutira kugera ku nkingo ibyo ngibyo nibyo biri mu mutima w'amabwiriza ya OMS harya twabonye ko kapitale ku isi yose twabonye ko iri hehe uwitwa Fairbank yavuze ko kapitale y'inkingo ngo igiye kubaka he kubera ko ngo abanyarwanda benshi nta kintu kiri mu mibiri yabo ngo ugereranije ngo nidufate umunyarwanda tukamushyiramo imiti bikaramuka bikoze nuko ngo bizahita bikora n'ahandi hantu hose ku isi turacyari kureba amagambo avuga ngo baburone n'u Rwanda kandi ibi ni bimwe mu bice by'ingenzi OMS yubakiyeho kuva mu myaka y'1974 ni bimwe mu byo OMS igenderaho kandi OMS yashyize ahagaragara uburyo bwo kugera ku nkingo kandi yagura n'uburyo bwo guhudahangarwa imibiri y'abantu bwiswe UPI icyo gihe munsi ya poroseshe eshanu z'abana ku isi bahawe ubudahangarwa mu mibiri yabo uyu munsi rero iyo mibare ihagaze kuri 83% ku ijana turashimira rero abari guha ubudahangarwa abana bakivuka kuko bigeze kuri 40% birashimishije kubibona uko bimeze kuruta uko abana bavukaga mu myaka 50 rero nibyo twagezeho ku bafatanyabikorwa bacu bose duhereye kuri Gavi kandi dukoreye hamwe kandi ibi ngibi ni byo Gavi imaze kumenya ku mbaraga z'inkingo binyuze mu mbaraga zo gushyira hamwe n'abafatanyabikorwa ba UNICEF na banki y'isi ndetse n'umuryango ushinzwe ubuzima wa OMS ndetse n'abandi n'abandi Gavi yakoresheje ingamba ndetse n'amageza poroseshe 3% ifata n'ingamba mu mateka y'uyu mubumbe kugira ngo irinde abantu benshi ndetse inarinde n'ibyorezo mu buryo bwihuse kurusha mbere kwagura uburyo bwihuse mu kugera ku nkingo bisobanuye uburyo bwo gutunganya inkingo ariko by'umwihariko muri afurika OMS yashyize umuvuduko kugira ngo haboneke inguzanyo mu bijyanye no gutunganya inkingo muri afurika ndetse ifashe afurika yunze ubumwe kugira ngo kugeza mu mwaka w'2040 afurika izabe yihagije poroseshe 3% iki ni ikintu tuzakora mu nzira zigiye zitandukanye binyuze mu buryo bwa mRNA muri south africa ndetse no mu bundi buryo bw'inkingo muri repubulika ya koreya binyuze mu byangombwa by'ibanze bya OMS ndetse n'abajyanama bayo n'andi matsinda ndetse n'abahanga mu bijyanye no guha umubiri ubudahangarwa ibyo ni byo Gavi imaze kumenya ikindi kandi binyuze mu guha imbaraga izi sisiteme y'ibijyanye no kuzamura urugero mu by'imikurire ndatekereza ko u Rwanda na Botswana na Ghana biri kwihuta bitera intambwe ijya imbere hagati mu bindi bihugu ikindi kandi binyuze muri ubu buryo bwo gushyira imbaraga muri aya mabwiriza hiyongeyemo ibigo bishinzwe imiti muri afurika ndetse na CDC yo muri afurika banyakubahwa ba perezida namwe banyakubahwa ba minisitiri namwe nshuti OMS bitewe ishema no kubona ubufatanyabikorwa kuri Gavi kandi bazakomeza guterwa ishema n'iki kintu cyo kuba abafatanyabikorwa kandi kureba imbere ndi gukomeza gukorana namwe Sanya nawe Mr. Alonso mu myaka iri imbere ndetse no mu mezi ndetse n'imyaka iri imbere mu byumweru bikeya bishize isi yose yari iteraniye hamwe iri kwiga uburyo bwo kurinda uburyo bw'ubuzima bw'isi yose mu myaka ine iri imbere kandi bashyiraho na porogaramu yo gukorera hamwe ubu buryo ntabwo ari ubwo OMS yishyiriyeho ahubwo ni ubwo kumenya uburyo bw'ibyo dushobora gukorera hamwe kugira ngo dufashe ibihugu kugera ku bintu by'ibanze kandi muri ubwo buryo
intsinzi ya Gavi niyo intsinzi ya OMS ndetse ikaba n'intsinzi y'isi yose. Rero ndashimira mwebwe mwese mwateye inkunga Gavi mu buryo bwo kugira ubumuntu mu gihe kirekire cyane, kandi ndashimira n'abo bose bagize uruhare kugira ngo Gavi bihabwe. So many lives. Mwakirije ubuzima bw'abantu benshi kandi mu buryo bwuzuye mu gushinga iki kigo cya Gavi ndetse no gushoramo imari mu buryo kugira ngo igire ubushobozi ndetse no kugira ngo dukomeze kuba abafatanyabikorwa na AVMA. Mushobora no gukiza mu buryo burenze ubwo ngubwo mu gihe kiri imbere. Rero ndahamagara mwebwe numvise kandi ngashimira mwebwe namaze kuvuga hariya, ndetse nkabasaba ko hatangwa amamiliyoni arenga 9 y'amadolari y'Amerika kugira ngo ikigo cya Gavi kibashe gukomeza gukomera. Mwakoze cyane rero kandi mbabona urugero. Amuhaye n'amashyi. None twabonye yuko amaraso y'abantu bakingiwe COVID-19 ngo OMS itari kuye Croix Rouge itari kuyemera ko batari kudusobanurira. Twari dusomye mu byaje igice cya 18 ngo abakungu b'isi bayobejwe n'uburozi bwawe. Nguriya ni umugambi wa Bill Gates. The world today has 6.8 billion of people. That headed up to about 9 billion now. If we do a really great job on a new vaccine, healthcare, reproductive health service, we could lower that by perhaps 10% or 15%. Nuko rero ni ibi ngibi dore umushinga, ariko ibyahishuwe igice cya 8 hagaragaza neza gahunda ya depopulasiyo no kugabanya abaturage. Yesaya 24 hongera kugaragaza yuko abantu bazapfa nk'isazi kandi bakabura ubashyingura. Nuko ngo kubera ko basuzuguye ibihanurwa bagasuzugura gutegekwa, nuko ngo bagatsindwa n'urubanza, ngo nicyo gituma isi zasandazwa, isi kamenwa, isi kubera ko yahumanijwe n'abaturage bayo. Reka rero tujye ku gikorwa cya nyuma cya Babuloni. Kananwa wari wadusomeye ingingo ya 17:18 nasome twumve yuko noneho iri kuvugwa neza. Nabuze internet. Arahari? Ndahari. Okay, soma noneho ndumva neza. Ubwo kwa Babuloni ntikurarangira igihe cyose ibi bizaba bitarasohora, kandi ubumwe hagati y'itorero n'isi butaragerwaho mu Bukristo bwose, ari nabwo kugwa kwa Babuloni kuzaba kuzuye. Iryo hinduka rizagenda ribaho buhoro buhoro, kandi gusohora kuzuye kw'ibyahishuwe 18:18 uracyari mu gihe kizaza. Arakoze cyane. Ngo Babuloni izagwa, mu butumwa bwa Marika wa kabiri buzasohora igihe ubumwe hagati mu matorero yose buzaba bwuzuye. None twe turi kureba ngo Babuloni n'u Rwanda, turacyari kureba ibyo Babuloni ikoresha kugira ngo yamagane Imana mu bantu. Nuko ikoresha uburozi, igakoresha gucuruza imibiri y'abantu n'ubugingo bwabo, ariko ikanyura mu bategetsi, yarangiza ikanyura no mu bakungu b'isi, yarangiza igahita ihinduka icumbi ry'abadayimoni aharindirwa imyuka mibi n'ibisiga bibi bihumanye kandi byangwa. Reka turebe noneho tugere iwacu muri iki gihugu cy'u Rwanda, turebe icyo iyi tekinike Babuloni yakoresheje kugira ngo noneho iyi Babuloni ibe yaraguye no mu gihugu cy'u Rwanda. Nuko twabirebye neza, ndi gusoma page y'101 mu gitabo cyitwa Ubusobanuro bwa Daniel n'ibyahishuwe. Yego, 102 ngiye gusoma. Abari bafite ishidikanya ku kibazo cy'igishushanyo cy'inyamaswa, ariko nta muntu uteranira hano kuguhumuka no guhuma. Waba ufite ikibazo ku gishushanyo cy'inyamaswa, ndi gutekereza ko ibi bintu birasobanuka mu buryo buhagije. Iby'igishushanyo cy'inyamaswa, mbese igishushanyo cy'inyamaswa ni iki? Uko bisanzwe ishusho igishushanyo ni ikintu gisa n'ikindi nyirizina nk'ifoto y'umuntu isa nawe ku ishusho, nyamara atari we bwite. Muri ubwo buhanuzi, igishushanyo cy'inyamaswa kigereranya ubwiganyi bw'amadini ataramwe bashaka kwiyunga n'abagaturika, bakigira nkabo, bakagenza nkabo, bakizera nkabo, bakishushanya nabo. Yohana yeretswe ko ari Amerika, ari abamerika bikasikasi bazaba amendezi yo guhuza ubwo bumwe muri Amerika bamenyeshejwe n'abagaturika, ariko bashingiye amategeko yabo y'iremezo kuri iri jambo ngo ubuprotestani bakanga ko umugaturika atorerwa kuba perezida wabo, ngo niwe noneho bazabanza guhereza abagaturika
ukuboko ngo bahuze ubumwe bazaramburira bagaturika amaboko hejuru y'umworera wabatandukanyaga ngo bahuze ibyo nibimara gusohora nibwo bazagera ikirenge mu Kiroma no kurenganya abazanga gufatanya nabo twahoze tuyoberwa uburyo ubwo buhanuzi buzasohora kuko bagaturika n'abaprotestani baziranaga ariko muri iyo minsi muri ino minsi muri iyi minsi tumaze kubona ibimenyetso bya mbere bitwereka ko bizasohora ikimenyetso cya mbere za nama za ekumeniko zahanzwe na Papa Yohani wa 23 zabereye kugarurira muri kiliziya inama zazimiye zo mu yandi madini bati uburyo bwiza bwo kuzigarurira ni ukuzisaba imbabazi ariko kandi bati bakwiriye kwemera inyigisho zacu gusaba imbabazi bumvise uburyo bwiza bwo kwigarurira izi nama ni ukuzisaba imbabazi reka turebe Babuloni hano muri Bibiliya Ntagatifu handitse ngo Babuloni ni itorero ry'Iroma Gatulika ryarenganije abakristo mu bihe byose amaraso yose yamenetse aboneka muri Babuloni noneho rero reka turebe noneho mu Rwanda uyu mutwe bifashishije wo gusaba imbabazi uburyo ibyo bagiye bakora mu bihugu genocide yabaye mu Rwanda mu 1994 iyo ntambara yari yarakozwe iyo ntambara yateguwe na Kiliziya Gatulika y'Iroma amaraso yamenetse mu Rwanda byari byarateguwe kandi n'umubare wagombaga kuhameneka byose byari byarateguwe na Babuloni none tugiye kwirebera Babuloni n'u Rwanda mbese gusaba imbabazi tubonye ko ari bwo buryo bwiza bwo kwiyunga bwo kugira ngo za nama zazimiye zongere zigaruke mu nama zazimiye harimo u Rwanda kuko twabonye ururimi rumwe n'amajenetike kugira ngo bongere kubigarurira bazakoresha iki kongera kuzisaba imbabazi reka turebe Babuloni yaba yarasabye imbabazi kuri genocide yakoze mu Rwanda yateguye mu Rwanda igisubizo na perezida w'igihugu cyacu aragitanga neza muri mu majwi yawe hariya uraza kubyumva nuko urambwira kuri kureba kuri screen yawe ijwi irijwe tugiye kuri kurikira twitonze naryo batubwiye ko tugomba kujya twumva kabiri nibwo buryo bwiza bwo kugira ngo umenye ingene bihagaze nuko mbanze mbasuhuze kandi mbifuriza umunsi mwiza uyu munsi w'ibyishimo kuri Kiliziya Gatulika abayoboke bayo ndetse n'abaturarwanda twese muri rusange twamaze kubona ko Kiliziya Gatulika ariyo Babuloni Roma itoro Kiliziya Gatulika ry'i Roma niyo Babuloni none ngo ni umunsi w'ibyishimo kuri Kiliziya Gatulika ndetse n'abaturarwanda muri rusange none hano tubonye urugero rwa mbere ngo za nama za ekumeniko zahanzwe na Papa Yohana wa 23 zabereye kugarurira muri kiliziya inama zazimiye zo mu yandi madini bati uburyo bwiza bwo kuzigarurira ni ukuzisaba imbabazi ariko kandi bati bakwiriye kwemera inyigisho zacu komeza ikizere nyir'ubutungane papa akugiriye kirerekana kamaro wagiriye abo wayoboye muri za paruwasi na diyosezi wagiye ushingwa tukwifurije ishya n'ihirwe kandi tuzagufasha imyaka hafi ibiri irashize nk'uko byavuzwe ubwo nageraga uruzinduko i Vatican Papa mu kiganiro cyiza twagize haza ndetse kuvamo gusaba Imana imbabazi mu izina rya Kiliziya yose ku byo
baba bataruje neza mu myaka ishize mu mateka mabi y'igihugu cyacu. Twebwe turacyareba Babuloni n'u Rwanda. Umva rero, Babuloni ngo yayobeje iki? Ibyashuki cya 18 twasomaga ngo Babuloni yayobesheje abami bo mu isi bose basindishijwe, ariko tugarutse muri Yesaya iki cya 28 dusanga ariko n'abayuda nabo baradandabirana, umutambyi n'umuhanuzi igisindisha kirabayobeje, iyo bagiye guhanura baradandabirana, yemwe iyo bagiye guca imanza barategwa sinakubwira. None baravuze hano ngo za nama za ekumeniko zahanzwe na Papa Yohani wa 23 zabereye kugarura muri kiliziya inama zazimiye zo mu yandi madini, bati uburyo bwiza bwo kuzigarurira ni ukuzisaba imbabazi. Ubwa mbere abatasi bandi madini bararikwaga kuza muri bo kuza muri izo nama, ariko ntibakundirwaga kuvuga muri iyi yavuga papa ubwe yemeye kujya mu iteraniro ry'abaprotestani bakamubwiriza. Abakuru bo mu gihugu cy'ubuprotestani benshi bamaze gukubita ingendo ndende bajya gusura papa nk'umwepiskopi mukuru w'Ubwongereza n'umwamikazi waho. Nuwacu amaze kutubwira iri jambo ari kurivuga avuyeyo. Abagatulika babaye nk'abicisha bugufi muri izo nama za ekumeniko havuye iri jambo ngo mwaba protestani mwe tubasabye imbabazi z'ibyo twakoze bidakwiriye mutyo twunga ubumwe, ariko muri uko kurarika ko kunga ubumwe ntibemera kureka inyigisho zabo zayobye. Aho rero Kiliziya Gatulika iyemeza yuko muri Gatigisimu yemeza ko itagiyoba na rimwe kwica abantu yishe mu Rwanda na genocide yateguye, intambara ya kabiri y'isi yateguye, hariya mu ntambara ya kabiri y'isi abahaguye miliyoni 6 z'abayahudi ntabwo yigeze iyoba, ntabwo yigeze yibeshya, nubwo isabye imbabazi ntabwo yigeze yibeshya. Bivuga yuko ibi ngibi iyo Kiliziya Gatulika isabye imbabazi abaprotestani bakemera kwiyunga na Gatulika, ibyabaye mu mateka y'ibihugu biba bigiye kongera kugarukamo vuba bidatinze, biba bigiye kuba kuri bande. Abanze kwemera uwo mugambi w'ibyo Kiliziya Gatulika isaba imbabazi, abanze kwemera ubwo bumwe, baba bagiye guhura n'ikibazo gikomeye cyane, baba bagiye kwisubiramo ibyabaye mu binyejana byatambutse mu bihugu byabo. Kumva ukuntu biteye ubwoba bavandimwe. Intambwe ikomeye yatewe twese dusabwa kuyubakiraho twese mu bufatanye kugira ngo imibanire ya Kiliziya n'igihugu cyacu n'izindi nzego harimo za leta irusheho gusobanuka. Reka rero dushyire inyigisho za papa mu ngiro zubakwe mu mitima yacu nk'abihaye Imana ndetse n'abemera. Turashaka ariya, reka turebe uburozi bwa Babuloni. Twabonye yuko ari Kiliziya Gatulika ibiri inyuma, nibyo rwose. Gucuruza imibiri y'abantu n'ubugingo bwabo ni Kiliziya Gatulika ibiri inyuma, nibyo rwose. Twabonye amaraso y'abahanuzi n'ayabera bahowe Imana mu binyejana byashize, Kiliziya Gatulika niyo yabishe, nibyo rwose. None reka rero inyigisho za papa tuzishyire hehe? Tuzishyire mu ngiro zubakwe ku nkingi z'imitima yacu. Aho Kiliziya ikomeza kuba umufatanyabikorwa mu kubaka u Rwanda no mu gusigasira umusingi w'ubumwe kwiyubaka kwacu gushingiyeho. Ndagira ngo nganishe mu gusoza iri jambo nshimira ubufatanye buranga amadini atandukanye akorera mu gihugu cyacu. Ntabwo ibi tubifata nk'ibisanzwe, cyane cyane iyo turebye iyi ntambwe dutera ari mu madini
hari no hagati y'amadini n'izindi nzego mu gihugu byarushaho gukomera no gutera imbere. Aha ndagira ngo nshimire impuzamadini ya hano iwacu mu Rwanda iyobowe na ba Musenyeri Kambanda na Laurene Mbanda. Ibyo birafasha n'abandi bayobozi babyitabiriye bagatanga umusanzu wabo, ndavuga abayobozi b'amadini. Bityo idini amadini akarushaho kumvikana neza, ndetse bigatuma abayakoresha cyangwa abayakoreramo nabi batabona umwanya, bigatuma abayakoresha cyangwa abayakoreramo nabi batabona umwanya. Reka twumve iki kintu noneho. Ibi bintu itorero ryacu ry'abadivantiste ryaba ribibona gute bo mu Rwanda, ko turi kwirebera u Rwanda n'ababuroni, abadivantiste cyangwa se uyoboye abadivantiste mu Rwanda we yabibonye gute igihe hari hari iteraniro ryo guserebura intsinzi ya Kiliziya Gatolika mu Rwanda? Reka twumve. Iryo abadivantiste umunsi wa karindwi mu Rwanda, Pastor Helson Nabyiringiro avuga ko gusenyera umugozi umwe kw'amatorero ari wo muti wo kubaka ndetse no gusana imitima y'abantu. Ari iby'abaprotestanti, ari iby'abagatulika, ari umuryango w'abisilamu, ari abadivantisi, umugambi umwe ni uwo kuhindura abantu w'abantu bazima, kuko ntugomba kwishingikiriza ku idini urimo ngo niryo rizagukiza, ahubwo igishobora kugukiza ni imibereho. Harya ubwo impuzamadini icyo yihuriza ni ukugira ngo ikurikize amategeko icumi y'Imana. Twabonye ko igishushanyo cy'inyamaswa mu byashyushye cya 13 ntabwo iki gishushanyo cyo gikorerwa n'icyo kiremerwa ni ukugira ngo cyicishe abatakiramya bose, ntabwo ari ukugira ngo iki gishushanyo gihimbaze Imana. None tubona yuko iyo umuyobozi w'igihugu agiye i Babuloni cyangwa se agiye yitabye papa, abagomba gukurikirana n'umuyobozi w'idini ry'itorero ry'Imana. Reka turebe mbese koko niko byagenze. Niko byagenze, arakomeza abivuge. Nicyo nshaka kubabwira ubwo nabashije kuruhukira ahangaha. Mu gihe gishize twagize igiterane hariya kuri Convention Center, ku isabato tugira igiterane hariya kuri Stade Amahoro, igiterane mpuzamadini. Ariko abenshi ntabwo babashije kukizamo, kuko bavuga bati itorero ry'abadivantisi rimaze kuyoba. Abandi baza kuvuga ngo itorero ry'abadivantisi rimaze kugera kuri cya kibaya cya Dura. Bene data na mwashiki banjye ntabwo ari aho itorero rigeze. Za spekirasiyo cyangwa iby'abantu bibwira, ndagira ngo mbabwire ko atari byo. Itorero rifite umurongo rigenderaho, ariko kandi igihe muzabona mpagararanye n'uwirindi dini ntimuzagire ngo ubwo ngubwo ngo yanihanishije. Muri kumva? Ariko turumva, muzabitekereze. Hari indi migambi iba ihari yerekeye gukiza abantu, dufasha n'igihugu. Mu bitaro by'abadivantisi cyangwa andi matoro yose dufite gahunda no guhuriza hamwe kugira ngo turwanye ibiyobyabwenge. Harya mu buturo bwera, abibuka hano mu buturo bwera, ibiyobyabwenge byarwanywaga ku itariki zingahe, cyangwa gahunda yo kurwanya ibiyobyabwenge yabonekaga mu nahera cyane nahera ni mu rugo? Itorero ko rizapimirwa ku minzani y'ubuturo bwera arije iki gihugu, leta icyo yadusabye ni ukuvuga ngo amatorero aravuga ibintu bigakorwa. None reka tubitabaze. Iyo umuntu akwitabaje ati abantu bariho bapfa bahagaze,
mwebwe abanyamatorero biri mu nshingano zanyu zo gukiza ibitekerezo by'abo bantu. Ntabwo rero bisaba ngo twebwe adivajizingu byo ngira byo ntabwo tujya tubijyamo, tujya dusobanukirwa neza. Mu minsi ishize bamwe barabimenye, ndetse bamwe wenda babigiraho n'amagambo. Umuyobozi wanyu ari wenje yagiye i Roma, atuko yagiye i Roma nta kindi yagiye gukora. Ntabwo ari ibyo ngibyo. Abyumvise noneho, yagiye i Babuloni kugira ute? Ibyahavuye twese twahise tubibona. Ni uko nyine ubwo nawe yari agiye kwakira gusaba imbabazi kwa Kiliziya Gatulika, ariko ntabwo Kiliziya igihinduka. Ibyaduka byo minsi y'imperuka, ingingo ya 430 ingingo ya 453 irabitubwira neza, itubwira ko Roma yo itagihinduka, kandi ko Roma itajya yibeshya mu bikorwa byose ikora. Ntabwo Roma ijya yibeshya. Nagatigisi mu page ya 68 izigatigisi mu Roma yandika igaragaza neza yuko rwose itajya yibeshya. Nuko rero nubwo ngo ibyo Roma yakoze ntabwo ijya yihana, ahubwo iyo habaye ikintu nk'iki ngicyo kongera kunga kunga abaprotestani na Roma, haba hari ikindi kintu kigiye kubaho cya gishushanyo gihabwa guhumeka kandi ngo cyicishe abatakiramya bose. Nuko igatigisi mu 103 iravuga ngo igituma Kiliziya idashobora kuyoba ni iki? Kiliziya ntishobora kuyoba kuko Roho Mutagatifu ayirinda kwibeshya igihe cyose itwigisha amahame y'Imana. Inyigisho zitayoba za Kiliziya tuzimenyeshwa nande? Inyigisho zitayoba za Kiliziya tuzimenyeshwa na Papa n'abepisikopi bafatanyije nawe. Nuko namwe mwakomeza mubyirebera. Ngiye gusoreza kuri iki kintu rero, aharindirwa imyuka mibi n'ibisiga bibi bihumanye byose kandi byangwa. Nudafungura amatwi ntabwo ndasobanura. Babuloni n'u Rwanda wamugenderera nta n'umugaruka. Arakoze. Imigani igice cya kabiri ngo nugira ubwenge bizakurinda umugore w'inzaduka wari warahukanye ku mugabo we, kuko inzira ze zerekeye urupfu kandi amarembo yagana ikuzimu. Muba mugagenderera nta n'umugaruka kandi ngo asubire mu nzira z'ubugingo. N'uyu nguyu nawe muba mugenderera, n'uyu nguyu wavugwa ni Kiliziya Gatulika y'i Roma, muba mugenderera nta n'umugaruka ngo asubire mu nzira z'ubugingo. Ibizira bihumanye kandi byangwa, ibyashuye igice cya 18 dore ikintu cya nyuma gihumanye kandi cyangwa. Ubutinganyi. Nawe undebere, turi kuganira amagambo ngo Babuloni n'u Rwanda. Noneho reka nsoreze kuri iki ngiki. Iki cyitwa ikizira cya nyuma na nyuma cyarimbuje isi y'i Sodoma. Nawe undebere mu Rwanda, umwe mu bakire, ndavuga mu bakire ufite agafaranga, kuko twasomye ngo abatunzi bari batungishijwe n'ubwinshi bw'uwo mudugudu ukomeye. Uyu nawe ari mu bantu bafite agafaranga kuri konti ye gatubutse. Ntabwo naherutse kureba ayo afiteho, ariko ari mu bantu meruka kubibona, ari mu bantu bafite agatubutse. Ariko ni iki kibimuhesha, ni iki akora? Umva nitwa original reka sha wategeje ute kwambara gutya? Oya, ntabwo mbitekereza. N'ubuzima ko mbayeho nambara gutya uburyo wambayemo barabibona. Barabibona. Oya, nabona kwambara nk'abakobwa. Ahubwo nambaye nk'abasore b'abanyarwandakazi. Aya makuru ngo yo nshaka icyo yamaze. Ibyahishe igice cya 18 niho twasomaga ngo iraguye iraguye Babuloni, wa mudugudu ukomeye wateretse amahanga yose inzoga arizo ruba ry'ubusambanyi, kuko ihindutse icumbi ry'abadayimoni, harindirwa imyuka mibi, imyuka mibi n'ibisiga bibi byangwa bihumanye kandi byangwa. Ndebera nawe, dore urusengero basengeraho aba ngaba, dore nguru ninjye warwifotoreye, ninjye warwifotoreye na wundi. Haranditse ngo Church of God Africa in Rwanda. Wabyumvise? To preach the gospel of radical inclusion and the gospel of love. Matayo 28 ngo intego yabo ni ukubwiriza ubutumwa budaheza n'umwe, ubutumwa bw'urukundo. Matayo 28 misiyo Yesu yatanze ngo ni uko mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose.
umva nawe nuko bahindura iki bashyizeho utudomo n'uguhindura nawe ubwo ngubwo nyine n'utuzuza ibyo ngibyo nakazi kawe nuko twegere hepfo gatoya iki kintu kitwa Babuloni ikomeye kugeza ubwo n'abana mu mashuri bari kwiga ibi bitabo reba abana ibitabo bari kwiga nawe dore ku ishuri the family everybody has a family family can be made of up umuryango ugizwe icyambere umuryango ushobora kugirwa mom dad and children mama na papa na abana kabiri grandparents and grandchildren abana ndetse ndetse naba na basekuru na banyirakuru gatatu daddy and children papa na abana kane mother mom and children mama na abana gatanu two dads and children umva nawe ngo aba papa babiri n'umwana ngo ubwo aba papa babiri bashobora kubyara bakabyara umwana gute twavuze ngo umve kabiri two moms and child n'ubwo ngo aba mama babiri nabo bashobora kubyara icyo ni igitabo abana bacu bari kwiga ariko turi gusoma ngo ibi ntabwo bibaho iraguye Babuloni ko twabonye ko mu ngira ngingo z'abantu z'abanyarwanda by'umwihariko ngo ariho ngo hashobora kuba ngo mu mutima wa Afurika ariko ngo kubera ko ariho bagifite inyangingo zihura ngo mucyo ibi bintu byamufashije ngo byamufashije no kumenya yuko ari umutinganyi ngibyo rero ibyo abakoresha buriya bwenge icyo batangiye kuvumbura ariko ndagira ngo nsoma aka kantu gatoya uhite nikakuzimize ube maso ndasoma gatoya turi kwiga ngo Babuloni n'u Rwanda ndaba nchojeje rwose dore kuri screen yawe uyu nguyu uriya muhungu wacu Samuel ari hano ra Samuel yiganye n'uyu musore umva nange ngo uyu musore Samuel bariganaga baricaranaga mu ishuri baranaririmbanaga muri korali y'abaporoso 2022 mbere yuko ajya i Roma ndi kuvuga aji Babuloni gari bucyari ubunani 2023 nibwo yavuyeyo ariko avuyeyo uraza kubona ibyo yapostinze kuri Twitter kuri Instagram ye nicyo ngiye kugusomera Moses turahirwa Samuel waririmbye indirimbo bararwikatiye niwe yiganaga n'uyu muvandimwe ariko nange hano mbana namushikiwe rwose uyu nguyu yari umuhungu namushikiwe yemeza ko yari umuhungu ibi ngibi rero twabonye ko nyine ubwo ngubwo ihindutse icumbi ry'abadayimoni aharindirwa imyuka mibi n'ibisiga bibi byangwa bihumanye kandi byangwa ndasoma rero ijambo ya postinze agarutse mu Rwanda avuye i Babuloni niri ngiri ariko ntabwo ndasobanura nutisobanurira cyangwa ngo umwuka gusobanurire turi kwiga amagambo avuga ngo Babuloni n'u Rwanda nagira ngo manurire ukwanda kw'igitekerezo cy'isi nshya gisohoye ngaho ukwanda ni iki harabaza ubusobanuro bw'ukwanda ukwanda ijambo ukwanda bantu muraha ukwanda murakuzi kwanda bisobanuye kwaguka expand nagira ngo no manurira ukwanda kw'igitekerezo cy'isi nshya gisohoye u Rwanda rukomoka ku ijambo ukwanda kwanda kwaguka nagira ngo no manurira ukwanda kw'igitekerezo cy'isi nshya gisohoye ubwo bageze kuri ya turning back cyangwa se ya great reset na ya new world order igitekerezo cy'isi nshya kirasohoye ariko ntabwo ari yahindu witeka yavuze ngo ndareme ijuru rishya n'isi nshya ahubwo ni yasi nshya y'abadayimoni yahariwe satani nagira ngo manurira ukwanda rero kw'igitekerezo cy'isi nshya gisohoye n'ubuhanuzi afite akuye i Roma isi umva najya kuye i Babuloni isi iyobowe n'ubwami bw'ukwanda mva iyoboye ubwami bw'isi nshya iyobowe n'umugore wirabura ufite ingagi mu birunga afashijwe n'abatinganyi b'uruhu rwera bakoresheje umutinganyi wirabura uri mu ishusho yanjye umva hari ingarukajwe iyobowe n'ubwami bw'ukwanda icyambere iyobowe n'umugore wirabura kabiri ufite ingagi mu birunga gatatu afashijwe n'abatinganyi b'uruhu rwera kane bakoresheje umutinganyi wirabura uri mu ishusho yanjye hariya turasemura niyo mano nzaragwa kwanda nyiri mu gice kigize ubuzima mvu murage hepfo arangije ashyiraho idarapo ry'i Roma arenzaho n'irindi nari kubona neza arenzaho na Francisco Tavanti arenzaho amazina ya Francisco Tavanti
Babuloni n'u Rwanda. Tubonye ikintu Babuloni iri gukora kandi tubona yuko Babuloni rwose igiye kugwa. Igice cya 18 kigaragaza ko Babuloni izarimbuka n'igihano cyayo kikaza mu munsi umwe, bivuze ko ibihano by'ibyago birindwi bizagwa kuri Babuloni bizamara umwaka, umunsi mu buhanuzi n'umwaka, na Yesaya 34 harabigaragaza neza. Ariko hari ikosa rya nyuma Babuloni igomba gukora ryitwa gukuraho umunsi w'Imana, bagashyiraho umunsi wabo, bagarangiza bakabihatira abantu bakababuza kugura no kugurisha. Iri kosa ryo byanditswe ko bari ba page ya 540 igitabo cya Daniel n'ibyahishuwe, abari basohoye itegeko mu gihe gito ry'uko abera b'Imana badakwiriye kugura cyangwa kugurisha, nabo mu gihe gito yabazibona babujijwe kugura cyangwa kugurisha n'icyago cya mbere cy'ibisebe. Nuko ndasoza nsoma ngo nubwo Afrika ivumye umuvumo umeze gutya, ukabureba ibya Babuloni bigarutse bikagera no ku Rwanda, ariko ndasoreza mu gitabo cyitwa Umurimo wa Gikristo, ubundi dushake ukuntu duhita dufunika Umurimo wa Gikristo. Icyo bavuze ku Banyafurika n'abantu b'uruhu rw'umukara, ibyacu mwumve icyo babivuzeho. Umurimo wa Gikristo ni page yaho ya 300. Na 17 urarebera kuri page ya 317, ndaguha kuri screen yawe urebe nindangiza nge nasoma. Ni kigwa cya 23 kivuga ngo amashami anyuranye y'umurimo w'ababwiriza butumwa. Nuko hara ingingo ivuga ngo abirabura. Nuko mu gitabo cy'ubugingo ni hari andi gusoma, ndatekereza ko muri kwabona. Mu gitabo cy'ubugingo izina ry'umuzungu n'iry'umwirabura yanditse hamwe, bose ni umwe muri Kristo. Uko umuntu yavutse, umwanya arimo, ubwenegihugu n'ibara rye nibishyira abantu hejuru cyangwa ngo bibateshe agaciro. Imico niyigize umuntu. Iyo umuhinde, umushinwa cyangwa umunyafurika ahaye Imana umutima we binyuze mu kwizera no kumvira, Yesu amuzengurutsa urukundo rwe uko ibara rye ryaba riri kose, amufata nka mwene se akunda. Uri kumva Afurika? Nubwo mubona ko hari ikibazo, ariko biragaragara yuko natwe twaracunguwe. Nubwo aba bakungu bisi na Babuloni murebe ishaka kutwica, ariko twaracunguwe. Ndetse no mu gitabo cy'ubugingo hagiye handitse izina ry'umuzungu n'izina ry'umunyafurika akurikirana. Igihe kiraje ni ryari? Ubwo abami n'abakomeye bo mu isi bazifuza kugurana imyanya yabo n'uworoheje hanyuma y'abandi wo mu Banyafurika washyize ibyiringiro bye mu butumwa bwiza. Amen. Hari ahantu ko mutavuga amena. Igihe kiraje ubwo abami, ubwo ni abaperezida n'abakomeye n'abano bakungu bo mu isi bazifuza kugurana imyanya yabo n'uworoheje hanyuma y'abandi bo mu Banyafurika ibyiringiro bye washyize ibyiringiro bye mu butumwa bwiza. Imana yitaye ku bwoko bw'Abanyafurika ngo buyikorere nk'uko yitaye ku Isiraeli ya kera. Irasaba ubwoko bwayo gukora ibirenze ibyo bigeze gukorera abatuye mu majyepfo, by'umwihariko abirabura. Mbese nidusabwa gukorera abirabura ibirenze ibyo twakoreye ubwoko bwitaweho cyane? Ninde washyize ubwo bwoko mu bubata? Ninde wababoheye mu bujiji? Niba ubwo bwoko butarateye imbere, niba kamenyero n'imico yabo bitandamye, ninde wabagize atyo? Mbese si abazungu? Nyuma yo guhemukirwa kungana gutyo, mbese si ngombwa kugerageza gukoresha imbaraga zose ngo tubazahure? Bagomba gushyirwa ukuri, bafite imitima igomba gukizwa kimwe natwe. Amen. Bavandimwe rero, nubwo bimeze bityo Yesu aracyadukunda. Nubwo bimeze bityo Yesu hari ikintu gikomeye kigiye kuba. Impamvu iki gitabo ni Umurimo wa Gikristo, nimba ufite icyahadi ni page 266 ku gitoya,
noneho ku kinini kamwe kiroze ni page 204 niho nasomaga, ariko muri iki ngiki kiri soft ni page ya 236. Nuko rero icyo navugaga, nubwo bimeze bityo Afrika ikabirimo abantu bafite umuvumo uvuga yuko dukuriye kuzaba bagaragu n'abacakara b'Uburayi ndetse na Aziya, naho yemwe na Amerika yakoze igishushanyo cy'inyamaswa, ibi ngibi nabyo biri kugaragaza yuko ariko umurimo wo gutungurwa wenda kugera. Impamvu baduhaye Bibiliya atari ukutugirira neza, ahubwo ari ukuvuga ngo bajye bahora basenga, bajye bahora ari abacakara, twebwe twijyanira amazahabu ari mu bihugu byabo, bo bajye bahora mu kwiyiriza ubusa no gusenga. Rero iki kintu niki Imana igiye gukoresha, kuko kwiyiriza ubusa no gusenga Yesu nawe yarabikoresheje, aha ni Imana igiye gukorera nayo ikazatuma Abanyafurika aribo bahagurukana ubutumwa buheruka muri izi ntambara, igihe Imana abamarayika bane barabayobohewe babayo ku ruzi w'Ufurati barabarekuwe. Umunyafurika wese waba uri kuri iyi platifomu, waba uri muri Amerika, waba uri muri Aziya, waba uri mu Burayi, Imana igufitiye umurimo ukomeye ugiye gukora. Uwo murimo ni uwuhe? Ni uwo gusukirwa imvura y'itumba, warangiza ukazabagira ubushobozi bwo kwexposa ibinyoma bya Babuloni, ukabasha kubishyira ku karubanda udafite umususu ngo baramfunga cyangwa ngo baranyica. Iyo murimo bigaragara neza kuzakorwa n'umunyafurika. He? Umwami w'amajyepfo wanditswe uzatera umwami umuboneka muri Daniel igice cya 11. Uyu murimo byanditswe ko Imana izashumbusha umunyafurika ikamuha uyu murimo wo kexposa Babuloni no gushyira ibinyoma bya Babuloni ku karubanda. Ngo nuko yavuze ngo umwami azamutera wikusa azamutera afite amagare n'amafarashi, ni ubutumwa bwiza buzava muri Afurika bugashyira ibinyoma bya Babuloni ahagaragara. None muvandimwe, kureba twagambaniwe, imibiri yagurishijwe, imitima yagurishijwe, tutakigenga, ibiryo birimo uburozi, ibintu byose birimo uburozi. None ndagira ngo mbaze, Babuloni ko yarakanye, Babuloni ko ifite uburozi buteye ubwoba, ntabwo wakiyegurira Yesu? Ni ikibazo cy'amatsiko. Ntabwo wakiyegurira Yesu? Rero umuburo wanjye ndawutanze, amaraso yawe ntabwo ari mu biganza byanjye. Waba uri umutegetsi, waba uri umuganga, waba uri umupolisi, waba uri umusirikari, ndagira ngo nkumenyeshe yuko finali yageze. Kubera yuko Babuloni igiye kurimburwa, kandi Babuloni izarimburanwa n'abaperezida bayo n'ibikomangoma byayo n'ingabo zayo na wa muhanuzi w'ibinyoma akoraga ibitangaza ariwe mpuzamadini, kandi ibingibi ntabwo ari ubuhanuzi bushyize kera, ahubwo n'ubuhanuzi duhagazemo. Babuloni rwose Imana igiye kuyishyira hasi burundu, kandi Babuloni irimbukane n'abantu banze kwihana. None twabwiwe ngo nk'umunyarwanda twaganiraga dutangira, twabwiwe ngo mu gitabo cyitwa Homeritike, twabwiwe ngo nitwahamagariwe kubwiriza inkuru mbarirano ituba y'impfabusa page ya 34. Ahubwo dukwiriye guhera mu bigwi byacu bwacu tubahamiriza inkuru y'imvaho, twiyiziho ubwacu, duhamya uburyo Imana yakoze ibikomeye kuri twe no kubo tuzi. Mwene data, mbese bene iyo nkuru yakubonetseho ubwawe? Imana yaguciye ku by'isi se? Wacitse ku nzoga? Wacitse ku binyoma? Wacitse ku ishyari? Wacitse ku narije? Mbese wacitse ku buryarya? Mbese wacitse kuri kamere ya Kinyarwanda? Wahindutse ubwoko bw'Imana? Uri umwana wayo? Uwabikubaza wabisobanura? Cyangwa nawe ugiye kurimbukana na Babuloni? Niba utaracitse kuri ibyo byose, uzaba ucitse ururimi ugeze ku ruhimbi rwera, nuteze kugibwamo n'ububasha bukomeye bw'umwuka wera, ahubwo uzaba umeze nk'ikiragi cyigisha abandi indimi, nk'impumyi yereka abandi inyenyeri, nk'igipfamatwi kiyobora abaririmbyi, imbeba yigisha inyoni kuguruka. Uzaba umeze nk'umupfuri gucukurira undi imbere y'Imana, waba imbura mu maro rwose. Niba utazi Yesu Kristo ntiwamuhamya, niba utarakira ubugingo buhoraho ntiwabuha abandi, niba ukiri umunyarwanda umbere, niba ukiri umunyarwanda werure ko utari uw'Imana, kubwiriza ibyayo kwaba ari ukugorwa n'ubusa, ari ukugosorera mu rucaca, ari nta kavuro. Hey, umva rero, ibi bintu birakomeye cyane. Umunyarwanda ntabyaraye ngo muduhe, kandi azikavuye wariye n'abagenzi baracyafite ibyo ngibyo, ariko runaka yarabyibushye ye, uziko asigaye angana nk'inzu. Umuntu angana nk'inzu gute? Nuko abanyarwanda babaho. Munyarwanda arakubabarira, umunyarwanda arakubabarira ukagira ngo arakubabarira, ariko akubabariye ku mutsi. Abanyarwanda bafite ikibazo,
ibyo Satani yakoresheje abanyarwanda yabakoresheje ibintu bibi by'amayagwa kandi ibi bintu yabakoresheje ibi bintu nabwo abanyarwanda nubwo bamwe bishwe abandi bakicirwa ariko harimo abananiwe kubabarira ngira ngo kubabarira nabyo niki kutababarira ni ikintu nacyo kiba mu banyarwanda nimba ukiri umunyarwanda rero utababarira umenye yuko utari uw'Imana nicyo kintu turi gusoma hariya nimba nawe uzi ko hemukiye abantu ukabutaratura ibyaha byawe ngo usabe imbabazi nawe umenye yuko nimba ukiri ufite ubwo bunyarwanda umenye yuko ugiye kurimbukana na Babuloni nuko bihagaze uko ibintu bihagaze tugomba kukubwira ukuri tugomba kukubwiza ukuri ukazirwariza kuko umwami Yesu yaravuze ngo abahanuzi banjye bahora babwira ngo babwiriza bahora babwiriza ngo ni amahoro babwira ngo nta kibi gihari kandi ubwoko bwanjye bwaramaze kugotwa ejo bundi reka rukubite uraza kureba yuko twakubwiza gukuri wajya kumva ngo banafunze umuntu ngo kubera ko yababwije ukuri kubera iki kwa abantu muri kuvuga ko mwitegura kujya mu ijuru nimba mwitegura kujya mu ijuru mukaba mugifite ubunyarwanda murashaka gutura mu ijuru gute kandi mu ijuru hazaba hari abantu bera aho rero urahita mu mese kamwe uhite mureka ubunyarwanda wiyegurire Yesu ugire isano uve mu isano muzi y'ubunyarwanda ahubwo ujye mu isano muzi y'amaraso ya Yesu nuko abantu bazatura mu ijuru bazaba bameze ndakira rero abantu kuri platform nka batatu noneho cyangwa babiri ubundi dusenge niturangiza dusigaze ka kanya gatoya kutuntu n'utundi abantu babiri cyangwa batatu bashaka kugira icyo bavuga tunyure muri toke mo gatoya uyu munsi byari birebire kandi yari toke isoza kandi iki kintu nari narahatiwe kuzakivuga igihe kirekire ariko nkajya ngenda mera nka Yona ariko ndizera ko abazacyumva ndizera ko bizabagira umumaro reka twakire Eka twakire Lewi niyongere karibu. Ahimbazwe. Ah. Hatukusikie bien. Tuyisenge no. Yesa shimwe bavandimwe. Ahimbazwe. Ntewe umunezero cyane nuko ijuru rikomeje kutwongera imbaraga kandi ko rikomeje kubana natwe mu nk'iki ngiki. Amen. Rwose amena, amen. Amena, amena, kuite komje kwihesha icyubahiro mu gihe nk'iki ngiki pe inkono yicayeho tuzi umuto wayo umeze kuba imbere y'Imana kugira ngo itwongere imbaraga. Amen. Aboze mu maraso ruhari ukomeze kuzamurwa n'ijuru ku Mana. Ku Mana, merci. Reka noneho rero duse nk'abahina dukureho rekodi dusoze iki kiganiro cyacu noneho tugaruke tutari kuri codinga muri toke dusa nk'abajya mu mutuntu n'utundi noneho banyarwanda ariko umuntu ufite brand y'u Rwanda ukabuzi ko ufite titre y'umunyarwanda waba warabyikuye warabageze banabyikuraho upfa kuba wumva ikinyarwanda mu maraso yawe yahandi wa Fair Bank yavuze avuga ngo mu maraso ngo harimo turemangingo ngo twumwihariko upfa kubuzi ko ufite iyo titre ukaba wumva urimi rw'ikinyarwanda n'abarundi kandi buriye ndetse n'abagande ndagira ngo mbamenyeshe yuko uko ibintu bihagaze ntabwo nagiye muri Yesaya igice cya 18 ariko umunyarwanda wiziritse ku butumwa bwiza agiye gukora ibintu ku buryo isi yose irabimutumbiriye isi yose irabimuhanze amaso niyo mpamvu rero abanyarwanda dukeneye kwizirika kuri Yesu tukamenya neza yuko icyaha cyose kihanwe neza tukamenya neza yuko icyaha cyose cyatuwe neza tukamenya neza yuko urugendo rwo kwezwa Imana iri kuduca ku ngeso nimba atari gutyo bimeze abantu bazagera imbere y'umunyabugome abantu bagera imbere ya Babuloni abantu bagera imbere y'ikigeragezo basanga bameze nk'ishashi ikubishwe n'amazi basanga bameze nk'ishashi ikubiswe n'umuriro basanga bameze nk'umuntu uri gukamata amazi
Uwiteka rero tugirire neza aduhe koroshya imitima kugira ngo haba mu buryo bw'imico n'imyifatire haba mu buryo ngibiri kugenda byiyadukiza mu isi imibiri yacu yaragurishijwe hari ikintu nababwiye kitwa sovereign muri cya gitabo nasomaga ni igihugu cyacu cyagurishije kitwa sovereignty cyangwa se ubudahangarwa n'ubusugire mu bijyanye n'indwara z'ibyorezo ibyo byaragurishijwe biba bivuze kugurisha umuturage ku bijyanye no kwihitiramo ku bijyanye no kwakira imiti ku ndwara z'ibyorezo nicyo kitwaga sovereignty hariya twasomaga nuko nguko turi mu bihugu byihuse cyane guhita bigurisha sovereignty ku bijyanye n'indwara z'ibyorezo ubwo twebwe imibiri yacu iragurishije igihe icyorezo kije bakazana umuti nta kubaza ngo umuti waturutse he kubera ko ibijyanye no kubaza ikibazo cyangwa inyunganizi ku muti uri gutangwa ibyo byaragurishijwe ibyo rero mukimara kubyumva mukabikubita amaso Babuloni ayayobeje abantu iyo by'abaperezida iyo bya ingabo iyo byabatware ariko irangije ibayobesha uburozi bwayo iyo bayobesha kugurisha imibiri y'abantu n'ubugingo bwabo nuko Babuloni niyo yabonetsemo amaraso y'abahanuzi ndetse nabishwe bahorwa imana kubw'ibyo rero muvandimwe Imana yaduhamagarira kwihanira kureka Imana yaduhamagarira kongera kwisuzuma kugira ngo ubwo murongo wa 4 y'iki cya 18 kibyahishe uvuga ngo bwoko bwanje nimuyisohokemo kugira ngo natwe amatwi yacu abe yamaze gukuruguturwa n'umwuka w'Imana kugira ngo natwe tuzumvira ijwi riri guhamagara ngo bwoko bwanjye nimuyisohokemo kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo mwe gufatanya n'ibihano byayo nibyo nagusabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu amen hanze hari umushyitsi ngaho kingura duhagaze indirimbo y'ijana na kabiri iravuga ngo hanze hari umushyitsi kingura ibindi turabigarukaho nyuma Harumushyitsi kingura yahoze ategereje kingurira umukiza ataraguhita Umwana w'Imana kingura ugorora umutima kingura nuzuye azaragenda Chuti magara azaja kurengera kanda kuri miteka chinguru naeumbu kwa kwinginga Azagureshirwe mazuyu muhimbaza Chinguru achiru omushitsi Chingura azasangira nawe Amen. Reka dusenge. Uhoraho uwera mwami mana ikomeye. Urifuza yuko twitegura
igihe cy'amakuba atarigeze kubaho kirindiriye ubwoko bwawe, tukaba twiteguye mu by'umubiri, mu by'umwuka ndetse no mu by'ubwenge, ariko twarasigingijwe n'umwanzi, ariko wowe urifuza kuducungurira mu maraso ya Yesu. Hari intambara nyinshi zidutegereje, uturinde ko twarwana intambara itarimo zo wadutegetse, ikatumara imbaraga z'umutima, bikarangira urugamba nyamukuru rudutsinze. Ngaho rero tugiriye neza, utweretse iby'ingenzi, turagusabye kugira ngo natwe imitima yacu uyigishe guhitamo ibyihutirwa, kugira ngo turusheho kukwiyegurira neza, haba bari kuri platform, haba abari kuri YouTube, haba n'abari kuri groupe ya WhatsApp bazakurikira aya magambo, bizaba bature kuri kamere y'icyaha, bibazirike kuri Yesu Kristo, tubigusabye mu izina rya Yesu, amina.